Reka noneho dukomeze muri iki gice cya kabiri nibarize wenda bari abantu bari muri Congo Ingungu kuri Goma. Twe duhunga muri mirongo iwacu ni Karehe aho epfo ya za Numba aho bita Rumbishi. Twebwe tujya kuvayo muri 1995 haje interahamwe ziza n'abandi basore b'abakombata b'abaturanyi babereka inka batubaza amasasu barazitwara inka. Iryo joro turara mu ishyamba niho nari mbonye n'imbunda bwa mbere, turahunga tujya za Ngungu tuhaba igihe kuko aho twari dutuye ni mu cyaro nta gisirikare cyari gihari cya Mobutu, ariko Ingungu tuhageze ndetse n'intumbi naho hari abasirikare. Ubwo Ingungu hari umusirikare bita Kazembe ucungaga umutekano cyane. Ababyeyi bacu bajyaga mu ntuza mu guhaha bakajyana barakarasa hejuru bakagaruka, ariko abakombata baba bahari kuko igisirikare ntabwo cyari gishoboye gukontorora, hari amarebere menshi. So twaje kuvayo rero muri 1997 mu kwezi kwa cyenda niho twahungiye u Rwanda. Ariko muri make impamvu nkomoje kuri ibi wenda ku giti cyanjye cyatumye mvayo yari icyo kurabona igihe inkotanyi zafataga u Rwanda, impunzi zo mu bwoko bw'abahutu zahungiye muri Congo n'igisirikare n'abakoraga jenoside n'ibiki batangira ku influence abandi abahutu n'iki amarebera arazamuka. Ntekereza ko ari mu ntege nke za Mobutu icyo gihe atashoboye kubadezaruma ngo agire ibyo akora, bitutera umutekano muke ugeze igihe duhunga. Ese mwebwe muri iyo icyo gihe twahunze bashaka kutwica n'abandi bakanabica, abo bantu bari against iyo mitwe iri against abatutsi muri Congo, bihagaze gute? Yararangiye? FDLR yashizeyo? abo bantu twumvaga bitaga abakombata bimeze bite kugira ngo wenda n'umuntu w'impunzi uri mu nkambi igihe hatarabaho kiriya kintu cya tripartite HCR leta abakire na leta ya Congo ngo bicare kuba yakumva wenda waba hari agatekano agataha, bimeze gute umutekano siritu ku kirebana n'umututsi by'umwihariko? Abantu muri Congo mwambwira kuri icyo kintu cyane ko kiri no mu byo iyo M23 ivuga irwanira. Murakoze, nabaha akanya Muhizi cyangwa bari abagenzi be. Abanze bagenzi banjye ngenda asubiza mu kanya. Uriya musore uri Ingungu cyangwa uriya mugenzi wari kuri Goma niba bakiriho? Nzi niba bariho. Warubaje ngo iki resume? Ese iriya mitwe wenda siritu muri Noro interahamwe mayimayi bari kujya kwica umututsi abamuziza icyo, iriya degre byariho niko bimeze bite ubu ngubu? Cyane ko biri mu byo abo ba M23 barwanira. Ibyo simbisubiramo ibyo M23 irwanira. Resulta twarayibonye, icyo barwanira ni ukwirasa bonyine, twarabibonye. Bitewe icyo bijyanye n'umutekano n'izo mayimayi n'izo nabo bakombata abandi, ntabwo by'ukuri pe, ni ukuri ntababeshe. Wenda yaba ndahandi wenda mwari kugira ngo ndi kubabesha kugira ngo muze namwe mube hano mupfe wenda nsigare. Oya, ngende hano muri Congo ndi umututsi, wenda nubwo wa mugani wa muhungu wari ugushenga ngo nubwo ntaruje ndi umututsi, nta kibazo dufite cy'umwihariko nk'abatutsi ntigihari. Mu myaka maze hano 4 sindumva umututsi wapfuye kubera ubututsi. Ingungu hari umututsi wapfuye uheruka kwicwa agapfa yishwe, aheruka kwicwa muri 2015 Ingungu. Kuva muri 2015 kugeza uyu munsi nta mututsi uricwa Ingungu ngo apfe urupfu yishwe n'undi muntu. Kuva muri 2015 kugeza uyu munsi 2020. Ukomoze no ku nka z'abatutsi numva bavuga ngo zinyagwa ngo bagira gute? Ese n'umwariko kuri bo bimeze bite? Ntabwo banyagiza abatutsi bakura ruhande. Njyewe hariho abanyaga ku mugaragaro bakaza bakagutangira mu nzira wimuye bakakwambura
wagira ibyago bakaba banakwica ariko ntabwo bamenya ngo izi ni iz'umututsi bakura ruhande usibye ko n'ubu ngubu byaranagabanutse bohereje abasirikari mahanga cyane cyane benshi byaragabanutse ubu ngubu ntabwo bigihari dayeri njyewe muvugana ubu inka zanjye ziba imahanga mporayo mbega buri kuri wazivanye ngo muri ryari nazijyayo tariki 5 z'ukwa mbere hari zimwe zasigaye ingungu ariko izindi nazo zagiye imahanga ubu ngubu ni byiza c'est bon njyewe ndi kubaha ubuhamya bw'ibihari ni ukuvuga ngo hari inkuru hari mbonye message hari wanditse ngo mbese ibyo M23 yarwaniraga ubundi byarashize rero niba barwanya iyo mitwe y'inyeshamba irwanya leta nibaze bajya muri leta bayirwanye bafatanye na leta gushaho umutekano naho ubundi ariko ntawo bashimuta abatutsi nkuko bashimuta abandi barabiba nkuko biba abandi baja ku mupaka ku mabariyeri bakabanyanyasa nkuko banyanyasa abandi nta space y'umututsi pe ubu ngubu nibwo space itangiye kuba kubera M23 cokora ariko nabwo ntabwo ari hose rwose ni ukuvuga ngo abafite ikibazo buno nabi gatoyi n'ibihambwe kubera hari abantu bari bitwaje n'intwaro barwana na leta mu minsi ishize vers la fin y'ukwezi kwa mbere je crois niho barwanye noneho baza abatutsi baho ngaho baza kugira ikibazo bamwe bava no mu kazi barahunga baza mu byaro by'ahandi bandi baza igoma abandi barabafata barabafunga ariko nta mwihariko ku mututsi wari uhari mbere y'uko M23 yaguruka noneho mbivugisha n'ukuri M23 niri guteza n'ibyo bibazo bakabona impamvu yo batwitirira bakatunyanyasa ko dukorana na M23 kandi tudakorana na M23 na gato pe tutanazi niyiva niyije tutanayikeneye ibyo rero iyo batureka processus y'umutekano uko twari tumeze mu minsi ishize hari evolution nziza ugereranyije n'iki gihe turimo iyo batureka rero bakaza bakiripotinga bakaza bagafatanya n'abandi byaba byiza kuruta wenda mbonereho no gutanga n'inama kuri bo nibatubabarire bishiraho ama exigence izo conditions impossible zidafite n'agaciro nibakurikira abandi babanaga nabo muri M23 biripotinze uyu munsi bari mu kazi ka leta baze bafatanye yemwe na Rucogoza wari executive wa M23 wari ministre kera wa justice repatriement akayita akajya mu ishyamba ubu ngubu yaragarutse duturanye hano Igoma ntacyo bamutwaye Rucogoza ingope ubwo rero n'abandi nibaze dufatanye kubaka kino gihugu kuko ntago bazaza kuduteza ibibazo ngo tuzagira umutekano pe batubabarire niba ari twe barwanirira koko nibatahe nibaze bafatanye n'abandi baje mu gisirikari baba promoting hari uwavuze ngo bazabakura amagrade nibahumure ntago bazabakura amagrade cyo kora bazabaha amagrade bari bafite batari bakora defection nibyo exact boreka noneho Bodo nawe mfite ikibazo namubaza cyunganira icya yego ubundi mbere CNDP yahuraga n'abaturage irwanira umuturage wese akamenya ngo aba bantu baturinze nibyo koko hari icyo bari guharanira icyo nicyo ubu ngubu M23 aho ngaho muri ubwo ndimo ndabaza nyine abo bari muri Congo kuko ni Bodo yagize nshawugira nanjye numve ubu ngubu uretse kuba wenda byari bimaze iminsi nta wumva ibya M23 ubu ngubu tukaba ejo bundi twarumvishije intambara ese haba hari uburyo abaturage mwe muri aho ngaho muganira n'abayoboye M23 bakajya mu baturage bakabegera akababwira bati wenda ibi nibyo turimo turwanirira cyangwa se muduhe n'abo bana badufashe kubera izi mpamvu amaboko dufite ni make ese mwagiye kubona mubona bibituyeho nk'uko natwe turi imahanga byatwituyeho cyangwa se ni igisirikare gifatitse nk'icyo CNDP yari ifite kirya gihe byo bimeze bite mwebwe muhari kuri tere ko ari mwebwe mushobora kubwira abantu bakabyumva neza ni ukuri kw'Imana reka
nkubwire n'amarangamutima yanjye yose ntaguhishe ntacyo mpishe inyuma yanjye. Ubu bari nyine abari kuzira M23 bari kuyizira batabizi, bibereye mu nka zabo za Gatoyi. Mu by'ukuri nk'ubwije ukuri, hari muramu wanjye inka zabo zibigatoyi zo kwa data bukwe, yagiyeyo yiviriye hano yaje kunsura hamaze n'iminsi, ntageze Gatoyi, yarayeyo kabiri iminsi ibiri. Abashefu baramuhiga ngo bamufunge ngo avuye muri M23, ahita yigarukira iwabo Rushinga. Yigarukira Rushinga n'umwana pe. Ariko mbere yaho M23 itari yahaba nta kibazo twari dufite. Reka munganire n'inka. Urabona igihe cya M23 reklama amasezerano ya CNDP yasinywe bajya muri guverinoma, wenda muri structure ya CNDP uko twabibonaga à l'époque, ni ukuvuga ngo umuryango abatutsi cyangwa se abahutu cyangwa abantu bo muri Kivu babaga mobilize na Laurent Nkunda, ari abakadre, abaga amabiro politique, amasecteur biki, ukabona ko hariho gusobanura umuryango wenda nibura ukomoka hariya hakurya impamvu y'ibyo barwanira. Ese ubu niba M23 nk'uko yarabajije Desire ihagurutse, haba hari amanama nibura wenda utitabiriye, wenda wumva umuryango kuba warahamagawe ati ibyo turwanira ni ibi bimeze gutya, mbere y'uko barasa cyangwa baritumbukijwe barasa, nicyo yabaza. En fait hano muri Kongo ho niyo babikora ntago babikora ku buryo bugaragara, bakwihisha. Ikindi nta wabashigikira kubera ko turi kubona processes y'umutekano aho za Gatoyi, ntabwo bene wacu bageragayo. Imahanga inka zigiye buno muri imyaka itarenze 2. Ni ukuvuga ngo twebwe dufite icizere yuko n'ahatari imahanga n'ahandi hose tuzajyayo, tukajyayo gushaka ubuzima nk'uko tubushakira n'ahandi. None aho twageze barahagurutse bararwanye, batangiye kutwitirira uko dufatanya nabo, bigatuma tugira umutekano muke n'ibyacu bigatangira kuhungabanira kubera ko bahagurutse barwanye. Akaba ariyo mpamvu twebwe ntabwo dushobora kubashigikira keretse umuntu udafite icyo akora muri Kongo. Umuntu udafite icyo akora muri Kongo, wabuze yaja, mbega udafite umurongo. Ariko umuntu ufite icyerekezo akavuga ngo ngenda ashaka gutera intambwe ya mbere nteri ya kabiri, ntashobora gushigikira M23, yaba umututsi yaba umuhutu. Tuzi neza yuko ofera mezire twebwe tubona hari evolution y'umutekano ugereranije. Ngewe navuye muri Turinza hano, nageze hano nta muntu, haba Masisi haba Goma, saa 12 buri muntu yabaga yageze mu nzu ye yafunze. Wabaga waterewe mu rugo rwa runaka ntagukingurire ayo masaka avuga ngo uyu muntu ntabwo. Ariko ubu turi kuvugana, ubu sindataha, mukanya ngiye gutaha, nidusoza ndataha, nyamara saa 4 n'igice ziri hafi. Ni ukuvuga ngo ubu twifitiye umutekano ugereranyije nuko byari bimeze mu minsi ishize. Bigenda progressivement, ntabwo byihuta, ariko dufite icyizere nubwo byabukeya ariko bizagera aho bigatungana. Rero abavandimwe bacu niba tubabarire bikora ibyaha kugira ngo tubihorwe tubizire mu buryo tinge baje gukorana n'abandi babanye muri M23 kera, ubu bari gukorana na leta, batubabarire pe. Mbo reka nze mbaze muze Deo, mu by'ukuri bari abasore baragaragaza ibyo barwanira, bashyira mu mpapuro, ni ibintu byanditse neza, kandi ibyo bavuga muri Kongo ntawe utabibona, ndetse wenda naho muri Amerika ari ukuvuga ngo ni ukugira ibyo nenga, nshobora kwicara nkaba nakompoza ibintu nkabyerekana, ni uko bihagaze. Ariko nkibaza nti ubwo M23 yahagurukaga muri 2012, umwe donc icyo gihe abahagurutse nani bamwe bari bagiye muri leta barongera barahaguruka. Ariko icyo gihe muri 2009 CNDP ijya muri guverinoma bakiintegra, nyuma hari waje gushingwa ministeri hariya muri Kivu ya justice uriya François Rucogoza, ndetse no mu nshingano ze hari harimo ikintu cyo gucyura impunzi, donc gukora gahunda yo gucyura impunzi. Ariko muri 2012 twumvise aba M23 barasa, n'uwo bari guhumurana, baragenda bajya gutangiza M23, ariko nta declaration
twigeze twumva mbere y'uko barasa igaragaza wenda kuri icyo cy'impunzi nicyo nshaka kuvuga, igaragaza ko leta yababangamiye muri gahunda barimo bakora muri izo plani, ati wenda leta ntiba finance mu budget, bikagaragara ko leta ititaye kuri icyo kintu, ahubwo bahitamo kuba bajya mu ishyamba, bya bindi barekaramaga barabitangira kandi tutigeze babivuga bakiri muri guverinoma. Ese mu by'ukuri wowe ukurikije n'aba bantu bari muri Kongo basa naho ibintu by'intambara batabikeneye batabishaka, urasanga mu by'ukuri aba bantu ibyo bavuga bifite ishingiro? Ni wowe ushingira kuvuga ko bifite ishingiro, kandi mu by'ukuri hari umugabane munini ubona ko ibyo barwanira mu by'ukuri batabyumva neza, n'uburyo barimo bacamo ko budakwiye, ahubwo bakagombye kuba bari muri guverinoma bagafatanya n'abandi kubaka igihugu. Urakoze, ntabwo akanya ugakomeza. Très bien. Ikibazo wakibajije mu magambo maremare, ndasubiza ibyo numva nafashe neza nk'ikibazo. Ikibazo ubwo mbere y'uko nsubiza, reka ndebe niba nafashe ingingo nibura ebyiri z'ikibazo cyangwa niba ari ingingo imwe. Impamvu bahagurutse bakarwana muri 12 ba M23 mu gihe bari muri guverinoma, kuki batavuze ko bagiye kugira ibyo barwanira ngo bitangaze? Ikindi wenda mu gusoza uvuge se mu by'ukuri ko bakameje kurwana bararivandika amasezerano, leta nitabyemera, ubundi bagamije iki? Bizasoza bigeze barashaka gufata Kongo nk'igihugu, barashaka kuyobora Kivu leta indepanda, bagamije iki? Ndababwira sasa. Urabona mbabwire, M23 buriya ni ishami ry'igiti cyari cyamaze kuba inganzamarumbu cyitwa CNDP ya Nkunda. Aherekeye kuba ya Nkunda byo byabaye agasitwe, bagiye Kinshasa baba un parti satellite. Utiki komeza hari umuntu ndogoye ni politiko ndogoye petit, ariko nushaka kundogoye niba guhakanya ndogoye ni byiza, ugira Imana agira umurogo yayo baganira, ariko ubwo ari inama nta muntu wapfa kurogoya undi. Yabikoze muri façon volontaire, abantu baze kumyutinga muzaza komeza. Nababwiraga M23 yavutse mu kwezi kwa gatanu kwa 12 2012, ntabwo yavutse ari ikintu kivuye mu ijuru cyangwa mu kuzimu, cyaje ari ishami rya CNDP ya Nkunda kandi kiruvandika ikintu kigaragara. Amasezerano yabaye yatumye bagira iryo zina rya M23, murabizi byose bisubiramo. Kuba bataratangaje iki bagiye kurwanira bakiri mu ngabo muri guverinoma, nibyumvikana neza ko wowe mu gihe uri mu ngabo za leta cyangwa se uri n'umusivili umukozi wa leta, ufite mu mutima wawe kuba wakora rebellion, ntabwo bivuga ukiri muri leta kuko wabukoze amakosa. La rébellion c'est un acte civil. On ne peut pas gutangaza ko utangiye rebellion kandi ukiri muri structure za leta, ntibibaho. Ni nko kuvuga General Rwibasira, uriya mwana w'umunyejomba w'umugeneral chargé des opérations dans la structure de FARDC, ntabwo yavuga ngo ugiye ntangiye rebellion akiri muri structure z'ingabo cyangwa z'igisivili n'abasivili igihe bashinga. Wenda reka tureka abo basirikare, ariko bari mu nzego za politike za CNDP barimo, n'ubu iryo shyaka rya CNDP rirahari, menya ahubwo ritagira uriyobora muri structure za leta, ariko riranditswe. Nakomeje kuri François Rucogoza wari uri mu nzego, ari ministre des affaires, donc ministre de la justice hariya kuri Goma, ashinzwe n'ibyo gucyura impunzi. Ntabwo twese twumva declaration n'imwe avuga ku buryo banze kuyumva, noneho ngo abasirikare batangiza rebellion, kuko nawe yahise ajyana nabo batangizanya rebellion. Ni nk'abo navugaga wowe wenda gupana ku basirikare. Sasa ndi bugerageze kurezuma kuko ibintu byo kubabwira ni byinshi, kandi kubijonjora ngo ngire ibyo mvuga ndeka ngira n'ibyo ndeka, hari ahantu bingora kuko ibiganiro nk'ibi ngibi bigiye ndabyirinda, aho umuntu ahabwa iminota 5 ari muri parlement ngo uvuga iminota 5 gusa. Icyo gihe niyo mpamvu nakunda no kujya muri za parlement yewe. Biragora, igerageza urezime uvuge ku buryo bitanga message ntacyo. M23 kuba uwo mwana Muhizi arabizi, twafatanyije nabo na n'ubu, kandi we nibo yaragiye ku ruhande igenda cyabirimo. Yanambwiye ngo ngire vuba nzatahuke, ntabwo nzagira cyangwa ngo mudedi.
ndakakwanga hari impamvu ndayikubwira kandi biriya uvuga M23 buriya yagutse ifite impamvu zo kurwana, ahubwo hari ikintu batakoze kugira ngo bumve ko ari rebellion, bakoze nka mutinerie. La mutinerie c'est des soldats qui se révoltent bakajya hariya bakarasa. Iyo uri mutinerie barakurasa ugapfa, nta n'icyo umara kenshi, kuko rebellion ugomba kwikora ari uko uzi neza ko ukora rebellion ari intambara y'abaturage uharanira. Ntabwo na rimwe M23 yigeze ikora akazi ko kumubiriza abaturage ngo abaturage babimubirize nk'uko FPR y'u Rwanda yabikoze. Nagiye mbaza muhizi urabyibuka, najya nkubwira nti ibi ngibi ntabwo bizatera kabiri. Abantu badafite abaturage inyuma yabo, abantu bafite muri diplomasi bafite umuntu umwe gutwarira ne abandi gusa, badafite abantu bakora le travail sur le front diplomatique mu mahanga hirya no hino bavuganira, ntabwo bari gutera kabiri. Ils ont fonctionné comme une mutinerie jusqu'à la fin. Nubwo bwose bahawe la reconnaissance internationale comme une rébellion, ils n'ont jamais réellement évolué pour être une rébellion proprement dite. J'ai servi, nakoze muri rébellion FPR mbakorera umurimo uyu nguyu bita kurwana ku rugamba rwa diplomatique, le front diplomatique. Nabwo byose intambara front politique, front militaire, front diplomatique, iyo bidahari uko ari bitatu ngo bikore neza, nta rebellion iba ihari. Bon, byumvikane neza, ndabivuga nabwiye Bertrand uriya mwana uyobora M23 ntagiye nababwiye, ndicaye iwanjye hano cyangwa abana twanagiye hariya na Muhizi tugiye ibunagana, narababwiraga nti murumva mukora ibiki? Ubu ngubu abaturage bazajya bazira mwebwe ntacyo mukora kigaragara nka rebellion. Mufite ingabo zizi kurasa ndabyumva. B5 ariyo Makenga sinamuzi ntituraganira jewe imbona nkubone, suko nabyanze nuko ntabishatse. Pardon, qu'est-ce que je dis? Suko nabyanze ahubwo nuko ntabwo byabaye organisé comme je voulais. Muhizi urabizi neza ko nashatse kubona B5 yarahari, ntabwo twamubonye ahubwo twabonye le président, kandi genda umusoda iyo nganira n'abasivili biranje nagiyewe. Nagiye mu ngabo za Mobutu muri 71 mu kwezi kwa gatandatu. Ntabwo rero navuga mvugira Makenga cyangwa ingabo yajyanye ku rugamba hariya, ntabwo nabavugira bitari byo ngo mbabeshere. La rébellion igomba kuba ari ikintu ukora ufite abaturage bose nyuma yawe ufite aburwanira, kandi rero byumvikane ko reka mvuga ko M23 ifite impamvu zo kurwana n'ubu ngubu. Reka mbabwire, bamaze amezi 10 Kinshasa kwa Tshisekedi bagiye kunegocier la reddition totale, ni ukuvuga sinzi ko bita mu Kinyarwanda, kwiripotinga bose hamwe kandi nta condition batanze. Bamaze amezi 10 baragiye kunegocier Kinshasa, bagarutse bafite imirizo mu maguru yabo ntacyo bagezeho. Ariko muze bazajya bahora urugero, wenda umuntu ashobora kwibaza ati ese abantu bazajya bahagurutsa rebellion ntibasaba amasezerano yo kongera kujya muri leta, kuko kino nta kibagumyemo. Umuntu ashobora kwibaza icyo. Subiramo numve. Urabona SNDP bagiye muri leta, M23 iravuka muri 2012, barongera basaba kujya muri leta. N'ubu ngubu barimo barasaba kujya muri leta, bizahora bityo, bayigumyemo ntibagiye bahora bavamo basubiramo, kuko baba basanga icyatumye bahaguruka bibeshye. Bimeze bite? Oya, ntabwo ari ugusaba kujya muri leta, nta usaba, nta gusaba bivamo gusabiriza, ahubwo hari amasezerano bita les accords de paix entre le gouvernement congolais et le M23, ariko na mbere hagati ya CNDP nabwo byarabaye. Ayo masezerano ntabwo yigeze atimizwa ngo abe exécuté. Nta murebera usaba ngo ugende asaba gusubira muri leta, biba bashaka kugira ngo ahubwo ya masezerano yubahirizwe, abe exécuté conformément aux accords. Conformément aux accords presque. Donc baba basijya amasezerano ntashyirwe mu bikorwa. Guverinoma ya Congo ntabwo ari guverinoma y'abantu responsable, ntabwo wowe basinya amasezerano uri guverinoma kabiri gatatu ngo wo kugira accord nimwe ushyira mu bikorwa. Abo nibo bica igihugu kurusha n'abarebele. Ntabwo reka kandi none muze ubwo ubona nta yindi nzira yakoreshwa uretse kurasa. No, twebwe twamaze gusinya ko tutazakoresha intwaro. Twabisinye neza muri amasezerano y'ukwezi kwa 11
i Kampala na Nairobi mu 12 kandi bakaba basego ni gute bavuga ko barambitse intwaro kandi bakaba umunsi twumva barasa ubwo amasezerano ya M23 yarayubahirije. Reka nkubwire rero aho ngaho ubajije neza. M23 kuki ejo bundi yafashe imbunda igasohora amasasu ku baturage nako ku basoda ba FARDC. FARDC irabacokoza bakihangana ntibarwane. Ndasubiramo, FARDC n'abasoda kiso amabandi barabarasaho abana do bari hariya bazi kurasa nabo. Reka nkwentara butinge gato. Umuntu ashobora kumva uvuze ko leta yabacokoje ntabyumve neza ko ari igisirikare cya leta, hari na rebellion yari yarahunze isubiye mu ishyamba gutyo, urumva ifite yashingira kuvuga ngo leta yaducokoje. Iyo tuvuze ko ari iyo mvuze ngo ni leta ni ukuvuga ko ziriya ngabo za FARDC zifite abazitegeka kandi le président de la République Tshisekedi wa Chilombo wa Murumba ni Seoul ya mwana utegeka ni Chilombo ni Félix Antoine Tshisekedi machin chose. Je commence à me fatiguer mbabwire ubu ngubu ndeho ndababazwa nuko tuvugana tudaturuka ahantu hamwe, tudaturuka ku ngingo zimwe n'amateka amwe. Ubu ngubu ntabwo ndi buvugaguzwe byinshi. Ingabo za FARDC zifite abaziteka, la hiérarchie militaire irahari, et le commandant suprême c'est le président de la République. Kuki barasa M23 bazi neza ko iri hariya kandi ifite abantu bagiye ku négocier les accords bari Kinshasa pour négocier avec le gouvernement de Tshisekedi. Hanyuma aho kugira ngo mugire icyo mugeraho kandi abantu bavuze bati twebwe tutayari kwiripotiga twese nta condition dutanze. Reka ndakumva ndagira ngo nsubire kuri cya kibazo nabajije bariya ba politiciens ba M23 kuki batagaragaje ko barimo bananizwa n'ibyo basinyanye mbere igihe cya Senate bagiye muri leta, ahubwo bagahita basohoka bagafatanya n'igisirikare. Nta declaration n'imwe twigeze tubumva ku itangazamakuru, ntibigeze baza gusura n'izo mpunzi nuzetyoka ngo bamenye n'uburyo n'iki impunzi zikeneye n'uburyo babafasha mu gusubira iwabo, tukababona barimo ngo bagiye kuturwanira nanone batatugishije inama tutazi ibyabo. Ntekereza ko abantu bari mu mpunzi baba basobanukiwe n'akababaro bafite. Donc aho hantu ndagira ngo hambwire neza uburyo abo bapoliticiens bari mu ishyaka rya M23 bari muri CNDP bafite n'inshingano zo gucyura impunzi, bafite no gukurikirana amasezerano, ko tutigeze tubumva bavuga ko leta yabananije kuyashyira mu bikorwa, tukabumva bahagurutse barashe. Aho hantu ni gute umuturage w'umunyekongo ashobora kumva icyo kintu? Ako kantu uvuze karahari n'ibyo byagiye bituma ndetse rimwe na rimwe mvugana nabi na perezida wa M23 mubwira ese ko impunzi ahangaha bariho babafunga kubera ko bashatse kwitahira Kongo. Ndavuga bari Kiziba, nagiyeyo njya kuburana ziriya manza zabo, ariko nijyanyeyo nishoye ntabwo igiye nigeze M23 mufate neza. Ntabwo bari abana, ndavuga abo muri M23 B5 na president bakoze ikintu batari bazi ngo ni iki. Rebellion ntabwo bazi ngo ni iki. Impunzi nagiye bwa mbere byumba igihembe muri 1998 ngiye kubuzana abana bahagarariye impunzi muri guverinoma y'u Rwanda hano ngo bababwire ibibazo bihari kuko byari bimaze kuba byinshi, batanarya, nta nku zigerayo, batavurwa, batiga. 98 nabwiye Minisitiri Gasana w'ububanyi n'amahanga nti mbesha ko hari ikibazo tutitaho kititabwaho cya ziriya mpunzi zitari kubona ibyo kurya, zitavurwa, abana ntibiga. C'est une affaire étrangère. Uwo Gasana yari Minisitiri w'ububanyi n'amahanga, Gasana Anastase. Ndamubwira nti rero nudahaguruka guhagira igikorwa wowe nka Minisitiri uzaba hari inshingano utezutseho. Ati ushobora kubanzanira ati kandi ndababwira nti bafite guverinoma yabo n'abanyekongo, bafite guverinoma bo nk'igice cya communauté nationale congolaise kiri mu Rwanda, bafite guverinoma yabo nk'impunzi. Ugombye kubabonana nabo nabaye nk'ubimutegeka. Yaranyinginze arambwira ati se ushobora kunyemerera ukabanzanira tukabonana noneho ikibazo bafite kikamenyekana. Ejo mu gitondo saa 4 nzabazana rwose. Nageze ibyumba hariya Gihembe 6h du matin, navuye iwanjye saa 10 n'igice. Nari ntugikora icyo gihe ubundi Kimironko.
aba nageze hariya nsanga bon nageze hariya nsanga bien sûr birazwi impunzi bitwa impunzi ariko batazi le droit international mu gice kirebana n'impunzi le droit des réfugiés nasanze badafite guverinoma yabo nahise nyishinga hamwe n'abana 7 barimo uwitwa Semajoro ntabwo nari kugenda ngo nzane nsubire i Kigali mvuga ko hatari guverinoma y'impunzi hari nayishinze vuba cyane mu gitondo kare kuko saa 4 nagomba kubahuza na guverinoma y'u Rwanda ngo bavuge ibibazo bihari ndetse byahise bimenyekana bon icyo gihe barankundiye Semajoro yari chef de camp niko yitwaga chef de camp mais être chef de camp ça veut pas dire chef d'une organisation iharanira iby'impunzi ahubwo we yari chef de camp perezida w'impunzi turabaza abantu bawe mu nkambi nawe turamuzi uwo nguwo twamugize president twakise nababwiye nti dore izina tukitane iki ngiki le comité exécutif chargé de l'organisation des réfugiés congolais Rwanda voilà najyanye imodoka ya bisi kugira ngo mbazana ari niba bangahe icumi abaministre b'impunzi narabazanye banyise na Moyize wabo naragiye ndabambika amakostime kugira ngo bagende basa neza kandi bagende bumva ko ari abaministre b'igice cya communauté y'Kongo kiri mu Rwanda Semajoro ntabwo navuze ngo nimumuvaneho ko sinari namuzi chef de kabambwira ko arya ibiryo by'impunzi n'inkwi akazigurisha ariko nabirenzeho ndavuga nti niba musanzwe muzi reka be president w'iki kintu dushinze hanyuma tujye hari i Kigali muvugane na leta nabandika ibaruwa nayateguye ibaruwa baza gutanga igaragaza ibibazo byari bihari icyo gihe nayo nabyanditse ibaruwa nayiteguye Semajoro ni wayisinye twagiye mu modoka vuba tugera i Kigali saa 3 ari barakaraba iwanjye kwa Gasana ikibazo kiratangazwa ibaruwa yabahaye ngo bayisinye bayihereza Gasana fotokopi nyinshi zijya muri guverinoma y'u Rwanda na president na vice president cy'Igihe Kagame yari vice president akiri vice president rero byahise bimenyekana wa wundi twasata ko Ogata yahise azana mu Rwanda umuntu wari uhagarariye HCR mu Rwanda yarirukanywe yari umuntu wo muri Togo ntacyo wakoraga Sadako Ogata yari bon abana batangira kubona bourse bajya abiga muri university baragenda indangamuntu itangira gutangwa ntayo bagiraga bon ibyo sinshaka kugira birebire ndagira ngo gusa twumvikane ku kintu kimwe impamvu zo kurwana ziracyahari gusa kurwana ari ukurwana gusa udafite ibigaragara abaturage bazi neza iby'Urwanda ngo ni ibiki gucyura impunzi buriya M23 ntabwo yabikora yonyine c'est une affaire tripartite HCR igihugu wahunze n'igihugu cyakwakiriye ibyo ngibyo bon ntabwo ndi bubavebe ngo ntabwo izo nshingano zo gucyura impunzi ntabwo bazifite bari bafite inshingano zo kuba barwanira kumvikanisha ibibazo bihari birimo n'iby'impunzi sasa zigomba kuzacyurwa n'ababishinzwe bon sasa petit reka mbendekera reka muhumeke no gusa nkaho mbabara yambabaza kuko merci beaucoup reka noneho niba hari umuntu utigeze kugira icyo avuga nubahigeza nyandikira niba hari icyo yavuga yakivuga noneho tugatanga inama kuri situation actuelle y'ibi biri kubera iwacu inama mwaha guverinoma inama mwahereza communauté congolaise amoko atandukanye agera mu moko 200 ndetse ako Baudouin hano hari abantu wenda mwaba mwatumiye swati bari ku gice wenda cya M23 swati bari ku gice wenda nk'abaturage bo twagiye tubumva bahari impunzi nazo zirahari ariko kuri icyo gice cya gisirikare hari abantu bahari ushobora kuko nawe ushobora kuba dutya ariko ashobora gusobanura ugasanga wenda hari ubwumvikane ubundi iki kiganiro gishobora kugera kuri kubo kireba cyangwa biraguma kuri twebwe gusa bazakireba hari abavugana nabo hari abitabiriye hano baziranye nabo bazakibona tuzagipostinga ni inama ubwo ni ukuvuga ngo hari abantu babishyigikiye n'abatabishyigikiye twagombaga kubiganiraho ntabwo twatumiye guverinoma hano ya Kongo cyangwa ngo dutumireho guverinoma ya M23 cyangwa se umutwe wa M23 ahubwo turi kubiganira nk'abanyekongo bari gusibisa konsekanse ya biriya bibazo byose kandi abo bari M23 ni abacu Kongo ni yacu rero tugomba kuganira niyo mpamvu natumiye abo bantu ngo tuganire Baudouin ushobora kuma umuntu umwe araganiraho ngaho go ahead papa
très bien. Ibyo ni ibintu bigize uvuze n'uwo mwana akubajije neza. Ese iki kiganiro kizagira kuri kubo bireba notamment bariya abana bakiri mu ngabo zitwa M23. Njye nabasezeranye ko nabibagezaho bidatinze kandi ndabizi nzabigirana. Hari uburyo bwo kubibagezaho kandi vuba. Ntabwo nababwiye ko mu bintu nagiye nkora muri iyo cadre y'urugamba rwa M23. Je suis hari organisation yitwa Rufali International, umwana mu Israeli, nkaba nyiyobora iyo ubwo rero nagiye mba chargé des intérêts médiatiques, politiques et diplomatiques du M23 na n'ubu kandi uretse ko narabiretse ko nabonye bafinata nabwiye president nti simbona icyo ukora aho ngaho i Kampala. Le volet politique niyo twemerewe gukora, intwaro zikajya hasi. En 2013 twarabisinyiye ko le combat va être politique et que la frange militaire intwaro bazishyira hasi. Twarabisinyiye nibyo, ariko nta combat politique igeze ikorwa hagati ya 2013 kugeza ubu ngubu. Naziriya mpunzi z'ikiziba sinabonye umuntu umbwira ngo ngo nabaze tuzitabare. Nabwo ni muze dutabare bari abantu, dore barabafunze abana 61 bo mu nkambi barafunzwe bajya muri gereza zinyuranye zo mu Rwanda. Bon, nta wundi do le président et son groupe de ministres ba Bertrand Bisimwa nta numwe nambwe ni ohereza umuntu umwe aze tujyane kuko jewe mu byo nshinzwe yego. Bon, ziriya bari abana bafunzwe tumenye ukuntu tubikemura abana bo kuzarengana, kuko bari abana nubwo bwose baravuze ngo hari ikibazo cyabaye. Ntabwo ndi ariko mwarakimenye hari mu kwezi kwa mbere kwa kabiri. Très bien. Ubwo rero M23 nabwiye bitimwa nisesha bisimwa ko mu byo M23 Rwanda ko harimo no kuzashakisha uburyo impunzi zatahuka. None bakatangiye kwicyura none bamwe bakaba banafunzwe kubera ko bakoze icyo gikorwa kinyuranyije n'amategeko. Kuvuga Ikinyarwanda birangora, sinzi abana bose bumva Igifaransa n'Icyongereza. Barabyumva. Très bien. Ukoresha mu rurimi flexible narwo ntacyo barumva. Donc, je disais au président Bertrand Bisimwa, le président de 2023, yicaye Kampala kuva cyagiye cya kera 2013 na n'ubu aracyari Kampala, ariko abandi bose enfin si bose hari abagiye Museveni yavuze ko nta mafaranga afite yo kubatunga, babonye batangiye kubwirabwira baragenda. Ariko aho ngaho ho kubaveba aha ngaha reka mbivuge ntagiye ntabavebye ariko bukiye kugira ngo ntabaca intege cyane. Kandi enfin Muhizi arabizi neza ko twavuga aha ngaha tukajya ibunagana badushaka nibyo, ubundi bakagaruka nkagenda ijoro ngiye kubahugura mu bintu bimwe na bimwe, ariko ugasanga ari uguta igihe kuko banabwira ngo nta n'amafaranga bafite. Mwese muzakora rebellion mudafite n'ifaranga. Bahembaga abaminisitiri amadolari 50, umuntu akajya gusabiriza utudolari two guha abana. Narabibwiye ibi mukora ntabwo ari byo. Mwebwe niba mudafite amafaranga ya logistique, amafaranga akwiye kugira ngo hakorwe imirimo ya departement izi za rebellion yanyu, nimushaka mubireke mutahe murikisha abaturage nta kindi. Reka mendikira Jean. Bo urakoze cyane. Reka mpereza akanya Manzi, arakurikirwa na Jean, akurikirwe na Muzungu. Ariko muri iki gisata ndagira ngo mujye muri sense yuko mubibona n'inama mwatanga kuri M23. Desire umvise ko izi message zizabageraho, ndetse no kuri leta ya Kongo nayo bamuhizi bazababwire muri make byavugiwe aha, ndetse n'abaturage bose bo muri Kongo message mwatanga. Ese murabona umuti ari uwuhe urambye muri ubu bihe? M23 mwayisabiki, leta mwayisabiki, abaturage bakomoka mwabo bantu bari mu marebellion mwabasabiki? Manzi, go ahead. Kurikirwa na Muzungu na Jean n'abandi bakurikireho tugana ku musozo kuko bashyize hejuru batabigize. Go ahead. Très bien. Bajye bagira inama na leta ya Kongo nkuko bagira inama M23. Manzi, urakoze Mr. Baudouin n'abandi mudukurikiye. Bo murambabarira maze iminsi ndwaye covid, ndageza hano nkerewe ntabwo natangiranye n'ikiganiro, ariko numvise sanse cyarimo gihereramo. Jewe
ntabwo ndi buvuge ngo ntabwo njya hano ngo njye gutera M23 amabuye, kuko abantu benshi batwara M23 muri sanse y'igihe yatangiriye. Ngewe ziriya ntambara nta nubwo nigeze nzibamo, ariko maze gukora analize y'imyaka 20 irenga turi impunzi kugeza uyu munsi, amaleta ya Kongo ahinduka hajyaho ayandi, hari icyo umuntu uzi ubwenge yakuramo ndetse aganahitamo. Ni ukuvuga ngo nagiye mbona abantu bavuga ko M23 itagomba kurasa M23. Buriya ikintu nakuyemo ni uko hano hari benshi batabona ikibazo kimwe, kandi nibyo niyo mpamvu turi divers, turi abantu benshi batandukanye batekereza gutandukanye. Icya mbere cy'ibanze mbona ni uko hari abababazwa nuko M23 yatangiye, kandi ntabwo umuntu yabirenganya cyane, ariko hari influence y'akarere iri muri kariya gace itagomba kubura uwajyaho uwo ari we wese. Ni opinion yanjye, mbona ko influence izaguma iriho y'abayobozi b'akarere, kuko survival y'ibihugu byinshi iri muri kariya karere. Icyo ni kimwe. Icya kabiri ni uko umututsi, umuntu wese wavuze ngo umututsi ngo abari mu Rwanda ngo n'abari hanze ngo bameze nk'abari muri Congo, I will say no, ntabwo ari kimwe, kuko muri Congo leta iriho yitwa ko yatowe, ifite uburyo yagombaga gukemura ibibazo, kugaragaza volonté y'uko umututsi afite agaciro muri Congo. Urugero ni speech z'inzangano zirirwa zitambuka kuri media za Congo, zikozwe n'abayobozi b'igihugu, abadepite. Inka zirirwa zitemwa z'abatutsi, amatwita yirirwa krewa bandika ngo biteho. Sindire wasanga Bodo waba muting abo ngabo bandi. Nibyo ndi gukora. Komeza Willy. Media amatwita yirirwa akorwa, ndetse na ba Mukwege bakaba highlighted yuko bagomba kugira zero tutsi, umusirikare w'umututsi. Twabonye ibiri kubera iminembwe ejo bundi, abaturage bari kwicwa b'abatutsi, bakicwa na mayimayi, nyamara iyo mayimayi ntabwo yigeze yirukankaho. Interahamwe zirahabwa teni mu gisirikare cya Kongo zigakoreshwa, nyamara abakongomani ntabwo ari interahamwe ntabwo ari abakongomani. Ibi bibazo byose biri kwirirwa biba ku batutsi bari muri Kongo, ibibazo bitigeze bivugwaho by'impunzi ziri hanze z'abatutsi specifically. Agace ugiye kureba, ukareba igihugu cya Kongo ubuso bwacyo, ukareba n'agace karimo intambara, ushobora kuvuga ko 80% bya randemasi ya Kongo bitekanye. Urugero nka Katanga, dufite amakuru Katanga, Ekwateri, biriya bice birimo ubusa. Iyaba igihugu cyari gifite gahunda yo gucyura impunzi, kiba cyaravuze kiti noneho izi mpunzi ziri hanze mureke tuzifate tuzijyane Ekwateri, iyo propose ikabaho, wenda impunzi zikayanga, ariko bazi propose gutyo. Aho ngaho ugeze Willy ku kintu cy'impunzi, reka nkurogoye unsubize neza gutya. Ejo bundi urabona hari muri Nord Kivu na Ituri bahashyize etat de siège kugira ngo bahasekirize abantu barimo baremeta intwaro. None igihe leta ifite umugambi wo gusekiriza ahantu, M23 ikaba yeguye intwaro, ese mu by'ukuri urabona ifite bonne volonté yo gufasha leta mu rwego rwo gusekiriza ngo ibone nuko yacyura izo mpunzi? Ese urabona M23 imehereza leta gahenge kugira ngo izo mpunzi zibe zataha, kandi kutacyura impunzi hari amasasu deja nibunagana barimo bagenda? Komeza. None mu gucyura impunzi ko harimo kubahiriza amasezerano, mu gukora iyo etat de siège ko harimo kubahiriza amasezerano, akaba hari amasezerano wowe na Gusha yarenze ejo bundi bagiranye, ndetse n'i Kinshasa basabwa ko leta yari yashyizeho budget ishyira iriya gahunda mu bikorwa. Ni ukuvuga ngo hari ikintu ngewe kijya kinsetsa, especially iyo kigeze ku batutsi b'abakongomani. Urabibona
nuwa ngo u Rwanda rukimara gufata ubutegetsi u Rwanda mureka turufatireho nka modere wenda yo mu karere uburyo byagiye bihandaringa mu ibibazo ko ntago bafite ikibazo kihariye tutagize ikintu cya mbere bihutiye no gucyura interahamwe kandi bazicyuye badafite n'ubushobozi uvuga ko ari interahamwe komtere abo bacyuye bari impunzi zo mu bwoko bw'abahutu bari inosa barimo wenda n'izo nterahamwe na exfar ubwo impunzi z'abahutu zari mu ibice bitandukanye ntabwo ari interahamwe bose uvuga ngo hariho okay wabyita uko ushaka ariko ngende oya ni ukugira ngo abazatwumva bavuga ko impunzi z'abanyarwanda zari Kongo zarimo azari interahamwe gusa komeza. Yes icyo nashakaga kuvuga bihutiye gucyura impunzi barwanye n'abatararwanye bose bahawe mandate yo gutaha urabibona igihugu cya Kongo iyo bigeze ku mututsi ibintu biribana ukibaza uti ntabwo abantu bashobora kuguma hanze forever abantu mwahawe ijambo Kongo ntabwo uzi ibiba muri Kongo by'abatutsi kurusha twebwe dutuye hano aho ngaho bibesha abantu pe ariko abantu bahawe ijambo nibareke baze muri kumurogoya mureke ndangize ijambo ryanjye namwe mufate iryanyu ibyo mufite umurongo yumva ntabwo hano turimo tukonvinsinganya ibintu ahubwo mureke buri wese avuga uko abyumva ejo bundi umusirikare w'umunyamurenge yarisho aribwa aherekeje shebuja urabibona baramwica mfite amakuru uvuganye n'abasirikare benshi b'abatutsi baba muri Kongo bakubwira yuko iyo bagiye kurwana nk'ahantu bagasaba umusada ntabwo bawuhabwa bafashwe nabi kandi bafite igihugu gikora gifite agace gato gusa karimo karwana iyo etats de siège bashizeho amabariyeri hara mu Bushaki hara hafi na Nuza na Sake bagenda bakuramwe abatutsi bakabambura bagakora ibyo bishakiye urabibona iyi M23 wamuvuga iyiteye ntabwo ibateye reka tuvuge yuko abatari abatutsi bose bateye kubera ko abatutsi aribo bagenda bagafatwa muri za Bunagana na hehe bagafatwa kuko imayimayi yiteye batagenda ngo bafate abahunde cyangwa abashi cyangwa abo bose bari muri mayimayi cyangwa abahutu urabibona kubera ibi bintu abatutsi baba targeted so ngewe rero kugeza uyu munsi ntabwo nshobora gufata ibuye ngo ntereye M23 bafite uburenganzira ku gihugu cya Kongo niba interahamwe zishobora kwambikwa teni M23 ifite uburenganzira bwambikwa teni gasubizwa mu gisirikare niba Kongo itubahirira amasezerano ni ukuvuga yuko batazi ibyo barimo bakora kuko ukurikiye systeme cyangwa se politiki yo mu karere ukareba uburyo iyo politiki yo mu karere irimo igenda playing out M23 yakoze amasezerano kandi ntabwo yubahirijwe ngo barengeho barwane ntabwo babikoze urabibona aho rero bigeze ni abanyagihugu leta ya Kongo nibibona yuko mu bibazo ifite M23 itarimo ikaba itagomba gushyiraho iriya budget yiyemeje kugira ngo icyure bari abasirikare baje nuko ko nta volonté ifite yo gukora iryo tahuka iyo etat de siège uvuga ni kinamico nta etat de siège mbonye aho ngaho kuko iyo etat de siège yiza kubaho amezi bamaze wigeze ubona interahamwe zirirwa zica abantu hariya ejo bundi ntabwo zarashe ntabwo wabonye video twapostinze y'abahutu biciwe Rucuro inka zabo zatemwe nande ninde uzigira abasirikare ba Kongo bari hehe bagomba kurinda bari abaturage inka z'abatutsi zirirwa zicwa abantu birirwa bashimutwa ukava mu karere wajya mu kandi ukaburira mu nzira aho hose ntabwo hari etat de siège iyo etat de siège siri kumariki amezi amaze wowe ushobora kumbwira ugapinpointinga uti iki nicyo kibazo mu byazanye etat de siège gukora imaze gusolvinga so ngewe iyo bigeze ku batutsi bo muri Kongo ntabwo ndabizi yuko abenshi bafite ukuntu biyumva bashaka no wanavuga ukabona abantu bararakaye kandi ari debate ariko ngewe ikintu mbasaba ni kimwe buri wese asacinga umutima we urumva murebe aho turi iyi si ngewe nawe Bodwe tufite imyaka hafi 30 hafi ingana 30 na abana bari munsi yacu ntabwo bazi muri Kongo ariko muri Kongo n'abariyo Muhizi ndabizi ariyo ntabwo uburenganzira ukuntu Muhizi ashobora kugenda akava muri point A to
webi akagenda ntabwo ariko abandi bakongo ntabwo bitandukanye nuko abandi bakongomani bisanzura muri kiriya gihugu. Iyo ugiye kureba ugareba noneho kuri development ni ibindi muri Kongo ugura umurima ngende mu bahaburiye umurima ndahakorera nubwo ntabayo wagura umurima umuntu akagenda akawicaramo nta buyobozi buhari ibintu byose ubigura n'akavuyo kari aho ngaho nta leta iri muri Kongo Baudouin. So inama ni iyihe muri situation actuelle tanga inama n'abandi tubaho umwanya. Ijewe inama natanga iyo leta ndabizi yuko itabaho niyo nayibwira inama ntacyo yenda gukora nuko ubahiriza amasezerano y'umurebera gusanza akakubwira ati ngewe ndashaka kuba integrated mu gisirikare ntabwo umuheza hanze. Icya kabiri gucyura impunzi byakagombye kuba top priority ya kiriya gihugu urabibona kuko ntabwo abantu bashobora kuba hakuno y'umupaka baryama mu mirima y'abandi barya imirima y'abandi bari abadepite b'abahutu bagenda biyamamaza bavuga ngo bazatanga imirima y'abatutsi ku bahutu kugira ngo bakunde batorwe nibarangiza abatutsi bahere hanze y'umupaka ntabwo byenda guhereza amahoro igihugu cya Kongo. Icya gatatu nuko M23 ifite uburenganzira 100% byo kwirwanaho no gutaha mu gihugu cyabo. Urumva amakosa baba barakoze abafungwa bagafungwa abahabwa imirimo bakayihabwa ariko n'ibinera hamwe na mayimayi zifite uburenganzira muri Kongo M23 irabufite kireka niba muvuga yuko atari abatutsi bo muri Kongo. Urumva iyo niyo nama natanga nuko leta ya Kongo ifite uruhare runini mu kavuyo kari kubera hariya muri Eastern DRC. Thank you very much. Urakoze cyane Jean Komeza. Wakoze cyane Baudouin n'umusaza yakoze cyane ku nyunganizi yatanze cyangwa se kubifashe ku gihugu cyacu. Muri make yanjye n'impunzi yahunze 98 kuja i Buganda nahunze mfite imyaka 2 byose mbyumva ari histoire yo muri Kongo gusa. So icyo mbona biturukanye nuko numvise histoire nuko muzehe yaza kubivuga buka kuri LCD tugeze kuri M23 nukundi intambara itegurwa igaterwa akicwa abaturage bategura ibitero kuri leta burya iyi ntare zirwaniye ahantu bwatsi nibwo burute bwo buzambagurika. Ikibazo cyo dufite mu gihugu cya Kongo cy'abantu benshi batarareba dufite ikibazo cy'amoko menshi garwana ntago bituruka kuri Nord Kivu nango bituruke Nord Kivu bararwana side zayituri bakarwana aba mayimayi bakarwana n'abanyamurenge ariko zirantambara zose ko ku gitekerezo cyanje ukuntu ko mbona ziterwa no kuvuga ngo muri leta harimo corruption cyane hari na abadiplomatique cyangwa se abakozi ba leta bari mu myanya hejuru bashigikira zirantambara kugira ngo zikomeze kugira ute kubaho bamuna zitabaye batakunguka. Ibihugu by'abaturanyi bacu nabyo intambara zibaye byungukiramo cyane nicyo gituma bitanga ubufasha tukicana ubwacu kandi tutakubatse igihugu cyacu tukicana ubwacu bo barimo basahura igihugu cyacu. Nta byagutungura buno ntawe utabizi yuko Kongo aricyo gihugu cya mbere gikize ku isi nzima ariko kikanakena bituruka ku ntambara zo guhoramo. So igihugu gihoze mu ntambara nta terambere riza ariko nk'abaturage baryamye bakaryamana umutekano bugaca mu gitondo buri muntu yaza mu ishamba ry'agakora abadafite imirimo bakayibona leta ibikoze nguko n'amoko bakayarwanya cyane kuko navuga ngo muri Kongo twe dufite amoko menshi kurusha ahandi hose ariko usanga kandi moko gagize ute gafitanye umutekano babana ndetse banakumva wazanye ikibazo cy'amoko bakaguhana bitayo cyane kujyana n'abandi barebereho. Noneho ngiye ku kibazo cya M23 iyo M23 irashije Nord Kivu hapfa abahutu hapfa abatutsi bose ahantu uri uza guhagarara urimo bisakuza ufixe phone neza noneho wihute unatanga inama kuri ibibazo bihari watanga ihe nama. Inama ndi gutanga niho ngeze uriya navuze ko M23 irashije hapfa ubwoko bwose ari amahoro. So iyo bapfuye rero ntabwo leta ya Kinshasa egera telefone ntabwo tukumva neza. Ndavuga ati leta ya Kinshasa ukuntu kibifata
iza gutabara ariko abaturage baba bapfuye kai M23 ari bivuga ngo igihe urutera rwanira kinyunganizi nabapanze kuri M23 kuko nimba leta bagirana amasezerano ntibiteho ngisoze gari amasezerano gabo RCD ikaba yaragiranye amasezerano na leta gakaza gucamo gamwe abamwe bagashirwa mu ngabo z'igihugu intwaro yabona yo kurwana cyane si ukurasana kuko mushobora kurasana agashira imyaka 40-50 igashira leta itabishira mu bikorwa kubera ko iri abo babicaye bari kwihera inda zabo habwa abaturage banyu aribo bari kugwamo peaceful demonstration M23 ishigikiwe n'abaturage ikaja irasiga fatanya n'abaturage leta yabumva cyane kurusha kurasa badashigikiwe n'abaturage kuko ijwi ry'abaturage rurumvikana cyane ubu ngubu inyunganizi yanje kuri M23 cyangwa se no kubumva bashaka kugira ngo igihugu kizana umutekano icambere no kumanza batsinda cyangwa se kuwininga popularity y'abaturage bakabumva neza bagashira ibyo barwanira imbere bikarebekana abaturage bakabishigikira bakabona kurwanira ubumwe bwa Kongo yacu cyangwa se bwa Nord Kivu kugira ngo bumvikane nabo ikinshasa iyo niyo nyunganizi yari yanje mwakoze cyane urakoze muzungu go ahead muzungu yari yasabye ijambo Odwe murakoze ndahari rwose murananyanga nawe ndi kuri imbere umwana ashobora kuza kure ariko ndakoresha iminota 5 gusa oya ni byinshi koresha iminota 2 okay ibiri ikiriho nuko naje kumva ijambo ngo ubuheza ngo n'ubutribalist biki ariko naje gusanga ko natwe hari igihe biducikira tukaba mo ubuheza ngundi icyambere navuga mu bijyanye no kuba impunzi nangwa se kurwana uwari wese azi ko intambara nta cyiza cyayo n'icyatumye duhunga ni intambara muzareba amoko yose agize Kongo yose tubana hano hari abaje kuri green card hari abaje mu buryo butandukanye ariko hari n'abaje nk'impunzi koko Nord Kivu yose ntabwo ari umututsi nangwa umuhutu bahunze ntabwo ari Sud Kivu ntabwo ari umunyamurenge nangwa ari abatutsi b'umurenge ntabwo ari bo bahunze bose turi kumwe hano ntabwo ari ukuvuga rero nge mu myumvire yanjye kino bajya bavuga ngo leta ngo icyicaro igahamagara ngo igashiraho gahunda yo kuvuga ngo impunzi zitahe iyo ni stability na politike y'igihugu ku giti cyayo nta nubwo ari twe twayiforce 100% numve ko yafata umwanya wo kuvuga ngo dutahe ariko ndacyababazwa nicyo nashaka kuvuga ngo nubuheza nguni niba ndi hano ndi muzungu ndi muri Amerika ndi mu Buraya ndi hehe n'wese arahwari akaba afite shangazi we nangwa nyirarume uri muri Kongo uhinga amashaza kera gahinga ibiki bikera ese nyirasenge nangwa nyirarume ava amaraso y'umusururu n'amaraso nk'ayandi turi ibigwari twe twataye igihugu tugakomeza tukagenda tugahembera n'ibindi bitariho nge mukuri kuriho numva ko intambara nimbi irasenya ntiyubaka uwashatse kugura umurimi wabo nangwa guhingisha umurima wabo ikanga n'indi kwe kubirebera mu shusho ikomeye ya kinyapolitike ahubwo tuje mu muryango hasi byoroheje abi wacu bariyo barakomeye muhizi yabivugaga ntari bupfe nangwa zo napfa nabandi wenda bariyo ntabwo no kuvuga ngo nje nemera ko ese aha turi hose turatekanye muri Amerika nangwa mu Burayi abirabura ndibirirwa barasa nk'abarasinyoni nangwa barasiki nge rero ijambo ryanjye bwara kuvuga ngo mureke tuganire ubwacu tuye tureba imyumvire y'umuntu ku giti cye ariko turebe icyo twahurizaho twese nuko iwacu hazubakwa natwe kandi kubakwa kwacu hano turi gukora amafaranga gura y'ibyo ugura kora y'ibyo ukora ariko mukuri kuriho intambara ya bene wacu niba koko kera umuntu M23 irwana umututsi rero arabyonyera agatangira kunyanyaswa tuvuge ni biri mu mutima y'abanyafrika ubumwe bwa Afrika bwarabuze ibyo ni hose biri ariko mukuri niba abacu barwanye abacu bari bariyo byonyine bari boroye banyagwa bakanyagwa nk'abandi hanyagutuza hibwa wahinze nyine ariko niba abacu barwanye abari bariyo bakabura amahoro ese mu by'ukuri twe tago twareba ko hari ahantu muri twebwe twa dufite ikibazo icyo ni kimwe icya kabiri nsorezaho ni ukuvuga bari abene wacu bari kurwana kuba bari muri rashyamba uko bahagiye twese turabizi
kuba bahava Imana ikabafasha bakongera bagasubira muri leta ni byiza, ariko kuvuga ko mu by'ukuri bari kurwanira iki n'iki cyo kuvuga ngo uwahunze agira amahoro, agira ati twese turi abavandimwe tuziranye ukuri, abari mu makambi muzi ibyo muganira nabo, muzi uko tubafasha, muzi ibyifuzo byabo biri ku mutima, turetse uburyarya bwa gihezanguni. Uwo ari we wese ushatse gutaha, niba muzi ko tuzongera gutaha nk'igihiriri nk'uko twahunze, kandi niba mutibuka neza hari abaje baherekeza abahungutse, abandi bavuga ko bahunze, abandi bahungutse. Rero ntagize amarangamutima, mureke tube nk'abavandimwe, tujye tureba tuvuge ngo iki ni kibi, iki ni cyiza. Bari bene wacu mu kuri kwari kuriho, bari bakwiye kumvwa bagasubizwa muri leta, ariko ntabwo bari bakwiye kurwana. Nta maboko tugifite, uko turwana niko turushaho kwangwa, uko turwana niko uriho yari ameze barushaho kumwanga. None se niba twanzwe aho turi hano mu buhungiro, n'uwari uri yaranzwe, n'uri mu buhunzi ari kuribwa n'inda n'imbaraga asa n'ibibazo byo mu buhunzi, muri kumva turi kujayo tukava mu barendu n'abaki ntibarwanira mu nzu. Icyo njya ndabyemera, fata umuntu nkuriya wagiye, umufate uhere nko mu nzu umwanyu, niba mu nzu wo muvukana mushwanye, suko hari icyo mutumvikanyeho, uwo muntu bizababuza guhuza. Rero niba natwe abacu baragize kari agakosa, mbo hanjye ku giti cyanyu ntibavuga ngo barashwe ngo dutange amafaranga yo kubavuza, bagura imiti, bagura ibiryo, no yatanga, ariko ntabwo nzi ko inzira barimo yo kurwana ariyo yaduhesha amahoro, ariyo yatuma tubaho, ariyo yatuma tugaragara ngo turi abagabo. Tungana iki cyatuma duhora turwana ku musozo, duhereze n'abandi. Nganye ku musozo rero, nge ijambo icyanyuma nshaka kuvuga nuko no war, nta ntambara ikwiye iwacu, ntabwo ari nziza, ntabwo dukwiye intambara mu bwoko bwacu. Murakoze. Muhizi, fata umwanya. Muhizi arimo ambwira ko ashaka kuruhuka iwabo kuri Goma burije, noneho nze guhereza n'abandi umwanya. Komeza Muhizi. Muhizi cyangwa namumyotenza. Iwacu burije cyane mu ijambo pe. Azwi tuane mute. Muhizi ntabwo tukumva, kanda kuri desert. Ari muted. Nyuma y'imashini burije mu dumwanya turyama. Bo Gilbert, komeza wowe uri Kongo. Muhizi aze kwana mutinga, noneho tumwumva. Komeza Gilbert, mu masegonda 30. Kanje ntabwo ndavuga umwanya muremure. Niba ngo hari ikibazo cya mbere dufite, niba ngo uwavuze ngo abatutsi ngo nibo bagenga M23, hari aho yari yibeshe gato. No kuvuga ngo M23 igizwe n'abatutsi cyangwa nibo bayizanye, ni no kubesha, kuko M23 ntabwo ibamwe abatutsi gusa, ibamwe abatutsi n'abahutu n'andi moko. Ariko nuvuga ngo gutotezwa k'umuhutu cyangwa se k'umututsi, nyirabazana yawe iturutse kuri M23, nuvuga ngo bose baba babigizemo uruhare. Icyo nshaka kuvuga ni igiki, njya kubwira abantu cohesion sociale hagati y'abahutu n'abatutsi ni ikintu cyo kwitondera cyane ku bantu bafite ingengabitekerezo ziri ku murongo. Muzeo Deo hari ibyo yari kuvuga nyine nshinga hagati. Kamanzi nangire kwanza kujanye n'umutekano. Ngubu ahangahe muri Matisi, umututsi n'umuhutu ntibabaho. Ndatanga ingero nyinshi. Muhizi we ahora ahangahe i Masisi, azuka abatutsi n'abahutu babana, ariko no kuvuga ngo iyo umuntu avuze umututsi mu bihe byo M23 amaze kwinstara ibyicaro byabo muri Masisi, yavuze umututsi avuze muri M23. Nguko byageze aho mu bihe byashize kera, uwavugaga umuhutu yabaga avuze umunyatura cyangwa umupareko. Bantu b'Imana, ibyo bintu tugiye kubyamagana. Ntabwo ubwoko tutsi bubaho, nta n'ubwoko hutu bubaho. Habaho ubwoko hutu tutsi, hakabaho n'ubwoko muntu. Uzumva atari umuntu we nazarorera ashaka ukunda uko yatesha umutekano abamwegereye, ariko hari icyo tutashigikira.
leta ya Kongo nta kuri ifite kuri M23 ariko na M23 ubwawe ntiyashaka umutekano ntiyashaka uburenganzira bwawe uko ikoresheje intambara. Niba bigaragara ko umuhutu n'umututsi aribo bateza intambara banyuriye muri M23 bakagenda bagatuma ibihumbi n'ibihumbi bihunga, ibyo byaduha agaciro kese? Ntako, nta gaciro byaduha. Ngo bazica niba batazava ngo abahutu baraduka, ngo hari igihe cyajize muri Goma wabona abantu bazamukanye idarapo bari kwamamaza by'amakampanye electoral, ngo bari kwamamaza umuntu wa pariko, barani mutabatora bazabica. Ibi byose nuvuga ngo ugenda ukora ibibi cyane bikazageraho utabicamamare nyine wowe nyine ukaje uvugwa no mu cikoni. Ntabwo ntawashigikira ko M23 ishobora gushaka umutekano uburenganzira bwayo inyurije mu ntambara. Hoya, ntabwo nuvuga ngo aho umututu azarenganira umuhutu nawe azaharenganira. Icyo cyo ni kimwe kirumvikana, nta n'utacumva, ariko ngagira ngo ntange inama. Inama ya mbere kuri M23 bari aba Bertrand Bisimwa na ba Makenga, bari abandi bose nyine bari gushapota M23 n'abandi, ariko byumvikane neza ko nubwo ari abantu ntabwo bakwitwaza grade na forces bafite bavuga ko banatekereza ko mbese bwaca mu gitondo baba ico badakika ko bagombye kubaco bakoresha intambara. Leta ya Kongo bagomba turabizi, ariko ntabwo ubwenge bwabo n'ubw'abantu, ntabwo bagombye kugira brutalite mu mareaction bakora yose, ahubwo hari icyo navuze ngitangira ndavuga ngo diplomasi. Muzedewe hari bwira ngo aje bagira inama nyine kubwira umuntu utumva, ariko ngo ugutwi kwene kumva kugeze no mucungo. Nuvuga ngo hari igihe bizagera bakanangayika, ariko batarumvise inama z'abasaza ngo musaza. Go ahead, mwisakuza. Komeza. Ibyo mvuga ni ukuri bifite ishingiro. Nuvuga ngo mu by'ukuri manze iyo bakuragira imirwano muri Rucuru, nuvuga ngo ino muri Masisi cohesion sociale iri gusenyuka. Cyo ni kimwe mugombye kunagitekereza. Muzi ko abatutsi n'abahutu babanye neza cyane muri Masisi, icyo ndaho utakizi. Imasisi umututsi agabira umuhutu inka, basigaye banashingirana, nta naho batandukana, basigaye bashobora no kubatandukana. Ariko mwumve ikintu ucukura. Nuvuga ngo iyo batoteza bashaka kugera ku nshingano basezeranye na leta na guverinoma ya Kinshasa bakoresha intambara, hari abaturage babigwamo nk'uko mugenzi waje yavuze ngo aho inzovu ibiri zirwaniye ntawe utabyumva. Ariko noneho mu by'ukuri nshatse kubabwira ko icambere dufite perte muri Masisi, mu karere ka Masisi usanga cohesion sociale kwanza igenda isenyuka buhoro buhoro. Bya bindi byake ngo simutangiye tena, urumva ako kantu iyo katangiye burya bari umwuka mubi. Nuvuga ngo umwuka mubi waza muri Masisi n'umugandi materitware garimo abatutsi garimo n'abahutu, ubukomotse hejuru ko M23 yakoze procedure mbi yo kurevandika liberté na droit zabo. Ndagira ngo rero narekere gusoza, ariko ndazi n'amakwanza kuri M23 ils doivent revoir leur décision. Ntari guco bagombye kugenda, niyo banatana n'intwaro zabo bagataha buri muntu akaje wayo Masisi n'imbunda ye. Leta ya Kinshasa ari gutuma utwe kuruta ko buno umuturage ari kubitekereza na leta iri kubitekereza. Nimba badakoreshwa koko n'abanyapolitike babashuka bababesha ko nguko muze yabivuze ntabwo bateze kuzafata Repubulika yose ya Kongo, ntibishoboka. Bafite uburenganzira bwabo, nukene nyine kuzabona igrada akoresheje kurasa azabibona, ariko birasaba ko agira mu nzira y'iki ya diplomasi, inzira ya dialogue, bakishyira bakavugana na leta ya Kongo. Leta ya Kongo yazananirwa bo bagashaka noneho population yo kubaje inyuma, kuko niba bafite population bari inyuma ku nshingano nziza bazaba bafashe gukora abaturage,
nibagira population inyuma yabo leta ya Kinshasa yonyine izatinya kuruta izindi nzira zose. urakoze cyane Muhizi na soza ne nashaka kuvuga no kuri leta ya Kinshasa, leta ya Congo ngo dufite ikibazo. Abanyapolitike ba Congo ubwabo ntibafite ubumwe, mbere ko abanyapolitike ba Nord Kivu murareba mubaza umubare w'abadepite dufite provincial national plutôt national Kinshasa, umubare w'abanyapolitike w'abadepite b'abatutsi barimo ni bakeya, ariko n'abahutu noneho barimo, ubwo ndavuga nga societe civile, n'abahutu barimo ubwabo ndibahuza. Kugira ngo etat de siège ibeho, rimwe twarageze dusanga prolongation ya etat de siège byaraturukanye n'uburangare no kuba bakunda inyungu gusa bari muri Kinshasa, bakabikinshasa bashaka amafaranga gusa, ariko batavugira abaturage mu by'ukuri. Ariko etat de siège ntiyagombye gukomeza. M23 ivutse muri etat de siège, kandi etat de siège c'est un état d'urgence exceptionnel. Ariko abadepite ubwabo ntibashoboye, presidence yagiye guproklama etat de siège, ariko deputation yacu nationale dufite tigeze baza perezida pourquoi ali promulguer, yagezwe cyo gupromulga iyo décision présidentielle yo kulansa etat de siège. Abadepite bacu batabizi, ntibanashoboye no kugira no kuba n'abadiplomate bumvisha andi ma province, bagira ama collaboration meza n'andi ma province, barejete décision présidence, parce que présidence araho na chambre basse na haute bashobora kuyiopposa, c'est possible. Ngo ara privilege ngo etat de siège ibeho, ariko akirengagiza amasezerano yagiranye na M23. Ariko abadepite bacu ntibagire icyo babivugaho, ukabona nyine hejuru ko baba kwita amafaranga, n'abantu bageze bagira ngo bagiye kurangura marchandise. Murabona dufite ikibazo kuba n'abadepite bacu nyine bakomeza gushuka abaturage bakabumvisha ibintu bitabaho, kandi nta nicyo banakora, inshingano zabo batazikora. Ntabwo leta ya Congo gana ku musozo burije ndi gusoza. Leta ya Congo ubwo irimo n'abadepite, ntabwo guverinoma centrale ifite ikosa yonyine mu kibazo cya M23, ahubwo n'abadepite bacu ubwacu bafite ikosa. Ubwo ndi kwerekera gusoza, ariko ndikwerekera gutanga inama. Nivuga ngo twasaba kwanza abadepite, ari abadepite bafite competence, kwihutira kuinterpera guverinoma, ministre wa defense bakamuinterpera kugira ngo ashire mu bikorwa amakoro ya M23, kuko barani bene wacu, kandi bakomeje kuzana uruyo mu bundi twewe tuzabura cohesion sociale, kandi amajambo ntabwo tuteze kuzagira kuzabona, ntabwo tuteze kuzubaka uturere twacu duturi hamwe n'ubwoko bundi. Mumanze mwabyumva. Inama rero naha guverinoma ya Congo ni ukugira ngo ishire mu bikorwa mu urgence amakoro gatumye M23 ikora yongera ati no wenda ntabwo ya M23 yabinaniza leta ya Congo, bigatuma itabishyira mu bikorwa, cyane ko hariho abagiye bava muri M23 bakakirwa bakaje mu ngumu. Reka ngusubize, nuvuga ngo haje programme ya PDRC. Programme ya PDRC aho yatangiriye yagejeje ku M23, nuvuga ngo mu convention bagiranye na guverinoma, birumvikana ko nyine hari ibitarujujwe. Nawe urumva ubwaho umugenzi wanje yamaze kuvuga ko M23 ikigera ku Uganda, so right, ikimara kugera Uganda batangiye no kugira inzara, bakabona n'ibyo kurya. Urumva wagabira umwana utabyaye, ubuganda nta kosa rubufitemo. Nimba guverinoma ya Congo yarananiwe no kugaburira ingabo ziri hanze, abaturage babonye agahenge, urumva ubuganda bwagombye kubikora iki? Kwanza weho waje kuburana mbese utariye, ubwo se birashoboka? Nimba bari bagaze n'igihe cyo kugira inzara, guverinoma ya Congo tiyari yakananizwa cyane. Kwanza bagombye kubafata en charge, bakagira ubuzima bwiza iyo bari, kuko bakimara kugira ubuzima bwiza ntibagombye kuza kongera gusuleza. Soza duhereze ndi mwanya. Nasozaga mvuga nti guverinoma ya Congo itera intambwe inyuma na M23 itera intambwe inyuma, ariko abadepite bacu nta mwanya bagifite wo kwicara, usibye wenda uwaba atazi inshingano yo kuba umudepite. Basubira inyuma barebe guverinoma bayishiraho na pression
ku buryo ki tuzabona solution iri adequate M23 nayo igasubira inyuma gato mu ntekerezo yatekereje, ariko ni ukuvuga ngo usonze wese aratabaza birumvikana, ariko bagombye gusubira inyuma nk'abapatriote bakunda igihugu banashaka na cohesion sociale. Murakoze cyane. Muhizi, you next. Murakoze brother. Muhizi, komeza muri make cyane duhereze na Muze Ntarugera n'abandi bantu. Gilbert yari kubivuga neza man. Gusa ndagira ngo mubwire Manzi yuko Interahamwe ntabwo leta izidota imyenda, ntabwo izidota ibikoresho, ahubwo kubera imbaraga nke leta ifite, kuko na M23 n'ejo bundi bari bambaye imyenda ya FARDC, none se ni FARDC zibahaye oya. Bo ikijyanye nuko avuga ngo bashira mu mabariyeri bagatoranyamo abatutsi aho ngaho, ntabwo ari byo, kubera ko nanjye ngingungu nyuze Isake nta muntu uje ntangira. Bakubaza ibyangombwa n'ibyo waba utabifite, bakaba bakwambura n'amafaranga. Bagenzi banjye bagusaba amafaranga nta nubwo barabafunga. Ibyo ngibyo ni amafuti asanzwe, nabwo uburyo ngiye wahanshira ahubwo sinanabariko ngo batambuke. Noneho mbwire Manzi ukuri, ndamutse ngiye kuri barriere ntabwo watambuka udafite ibyangombwa nkwemerera, nagufunga byanyabyo sinkure kure. Ibijyanye ni wenda n'ukuntu ashishikariza M23 ngo ifite ukuri, nta kuri ifite ntako kubera ko ntabwo mbisubiramo. Abandi bagenzi babo bari reportinze babaha akazi, basubira mu kukosi bahabwa akazi, ibyo ntabwo mbisubiramo. Muzungu we yakoze cyane, ubundi reka ntanga inama. Ntabwo ibyo muzungu yavuze birahagije, ni byiza kandi yakoze, Imana imwungisha. Rero inama ntanga, reka mbere kuri leta ngewe, leta kugira ngo ishobore kugira imbaraga nuko iba serious, ikatuvugisha ukuri. Ifite ibibazo nibyo. Nibutse abadukurikiye yuko na Gisekedi nawe yabaga muri opposition, yaje atemera leta yari hari ya Kabila, kandi koko ugereranyije uko zitandukanye ubu turiho kuruta uko twabagaho igihe cya Kabila. Ibi birarutana, ubona ko hari impinduka nabibabwiye. Igihe cya Kabila nta nka zabaga Gatoyi, ntabwo zabaga imahanga, nta n'umuntu wageragayo, ntabwo twapimaga, mbese iyo mikino ntabwo babaga bayikinisha. Nta FARDC ntabwo abaga ubufamandu, uyu nguyu w'ingungu, uyu societe civile nitemwe arabizi. Igihe cya après Kabila niho batangiye kujya kurasa abo bita bamacano ba mayi n'izindi nyatura, tubona gahenge paraporo n'ukuntu twari turi imbere. Rero nibakomeze bakomerezaho, ariko nkaba mbashishikariza yuko igihugu ntabwo kijya gikomera kidafite igisirikare gikomeye. Aho ngaho bagomba kubimenya, bagakora demobilisation ikomeye. Dufite abasaza bafite imyaka, hari umusaza twari turi kumwe afite imyaka 84 w'umuriyetene ukiri muri kazi. Uwo rwose ntabwo ashobora kujya guhangana n'intambara ziriho ubu ngubu z'abasore bakiri imigenda. Bakwiriye kudemobiliza abantu, bakarekirita abandi mu buryo buri systematique. Igihugu kikaba gifite ingabo zigezweho, ziri forme, kandi bagifite amaraso ya gisore. Uko ni leta ndi kugira inama, kandi bakubahiriza, bakagerageza kugabanya ruswa no kuyiradika bishoboka. Nubwo ruswa ntahitaba ku isi hose irahaba, ariko byibuze bakayirya bici, ntibibe kwerura ngo bibe nk'aho ari umuco. Ubwo ni ukuvuga ngo uburenganzira bwa muntu n'amategeko agomba kubahirizwa. Ubwo ibindi byose biba byatunganye, development nziza, buryo hari amategeko, hari n'umutekano. Reka ngire inama M23 nitahe izifatanye n'abandi kubaka igihugu, nta n'ikindi, nta n'ukuri bafite. Reka nsoze mbagira inama yuko bagomba gutaha, bakaza bagafatanya n'abandi, bakajya Gitona bakabakoresha kosi, bamara gukora formation bakajya mu gisirikare nk'uko bagenzi babo baje bagasubira ku kosi. Nta byo kugira. Murakoze cyane. Murakoze. Muze Ntarugera nawe naguhereza akanya nawe ugatanga inama, noneho tugana ku musozo. Ushobora kuba yavuyeho, undi muntu wumva yatanga inama yakomeza. Ndahari. Inama natanga, ndashima cyane muzehe. Ariko bitabateye ikibazo mwashyiraho video, biba birimye kuruta audio. Okay.
n'undi wese wumva ashaka gutanga inama arezinge hand. inama turazifite. Komeza utanga inama. Ni ukuvuga ngo ngibyo Muhizi yari ari kuvuga, ntabwo inzira arega ni ukuvuga ngo usuraga mugenzi wawe ukagira ngo umusuzi niwe uranukira gusa nawe urakunukira. Icyo nshatse kuvuga ni igiki? M23 gufata intambwe kuvuga ngo baje gukora imirwano birabashinzwe uburenganzira bwabo baribishe cyane birumvikana. Rero reka musobanure ngo muri aka karere ka sheferi yacu, sheferi de Bahunde, habayeho uwitwa Matata, yari ari general kandi wari ukomeye cyane, nyine yari ari umurebera abaga mu groupe arme, wowe nyine yarahagarikiye. Muhizi abizi neza, Matata yigeze agera ngaha societe civile denonsa iradenonsa tedereje iramufata baramutransforme, yatuje yumvishe ko nimba adashaka kuja muri guverinoma ngo asabe ibihoho agombye kudemisiona ku grade yitirirwa gatari yarahawe na guverinoma, kandi muzi ko yari umuntu ukomeye cyane, Muhizi waramuzi cyane. Ubu ngubu afite igipapuro kimwemerera kwicara uko ashaka agakora ibyo agakora n'ubuhinzi n'izindi mishinga. Ntabwo hari icyo tutari twiyumvisha, nubwo yego M23 ifite ukuri ko kubirevandika ibyabo, ariko comme des patriotes il devrait d'abord procéder à contribuer à la paix totale de leur entité, kuko nibakomeza abo bakomokaho bazahangayika cyane, bazanabaho nabi cyane, kandi ni ngombwa ko abo bakomokaho bazabigiraho ingaruka. Vraiment ibyo twashishikariza cyane ni kugira ngo M23 ikore un pas en arrière, buri muntu atahane n'imbunda ye anyure kuri PDRC buniriho aremete imbunda ye azafata ubuhinzi cyangwa ubworozi. Abantu bose ntabwo imbunda ari babesheje haregaho yo kwitwa umusirikare, baza bagakora ubuhinzi. Hari abahungu honorable Mwangacucu yafashije bakora ubuhinzi bateye imbere hariya ku Mushaki. Muhizi warabizi kundusha cyane, baje baproceda gukora imirwano ngo baraciruka ku magrade batanashobora ngo bazubanyira kuri PDRC basabe reintegration cyangwa désarmement, ahubwo bagaproceda ngo baracaganira no ku makoro. Ijya makoro saza utari yasuzwa ko leta ya Kinshasa isigaye imeze nk'uko Yesu yatubwiye, ikakubwira ngo izagukorera ukazamana n'imyaka ijana utari wabibona. Urumva tutazahora dutotezwa hejuru bene wacu bari kuzana ibintu by'intambara. Urakoze cyane muze Ntarugera, niba yabirindutse yakomeza kuba yagiye hari nta kibazo. Undi wese wumva watanga inama, ndashaka abantu babiri tugakora. Komeza Marcel. Yego, dukeneye ikintu cya mbere dukeneye muri Kongo, dukeneye uburenganzira bwacu. Ndashima muzehe cyane yavuze igisirikare, kuko yavuze umusirikare yavuze ibintu igisirikare. Gutotezwa kw'abanyarwanda kuko Tutsi uvuga inyarwanda muri Kongo ntabwo ari bya none n'ejo, ni ibintu bimaze igihe kirekire. Ibintu rero leta ya Kongo igomba kutwemera nk'abakongomani burundu, atari ibintu kuko iyi mitwe impamvu wabitangiye kare muri introduction, habaho LCD, habaho CNDP na M23 iraje. Impamvu ibi mitwe sivuka mu burenganzira buke duhawe muri Kongo, kumva umuntu enda kwino Rwanda utaye nayo wana iza infraction. Ibyo bintu bigikomeje muri Kongo, nta gihe imitwe izabura kuvuka ihanira uburenganzira bwayo. Uburenganzira tutari kuko abandi bakongomani batabuduha. Rero niyo mpamvu ubona imbunda bazegura bakarwana. M23 ntago umuntu akwishimira intambara, nta muntu yishimiye intambara, nta muntu yishimiye ko abantu bahunga. Ariko mu gihe abantu bavuganye ibintu, leta ikavugana ibintu na parti politique nkiriya ntibishyire mu bikorwa, ntabwo abantu b'abasirikare bafite imbunda basinyanye amasezerano na leta ngo bahabwe uburenganzira bwabo, bagomba leta ikabyangirira ku bushake. Umuntu ashobora gutuza akicara ngaho gusa kandi afite ibintu arivandika kandi byumvikana. Rero leta icyo yakora nta kindi nk'inama natanga kuri leta ni uko yakwemera amasezerano yasinye na M23 ikayashyira mu bikorwa. Ikindi M23 ejo bundi urabona ko yarwaniye muri bya Rucuru, ariko ubu ngubu ntabwo ari kurwana, yarambitse intwaro. None kuki leta yo itafata profit ako kanya M23 yemeye kureka amahoro ngabe ibemere ibyo bakeneye babikora. Mu gihe tademere rero niyo mpamvu izo ntambara zikomeza kuruka zikabukurukuru. Ntabwo natanga inama ngo ndumva ko umuntu abantu basirikare parti nkiriya yaje kwiripotinga, ahubwo leta niyemerere ibashyire mu ngabo, ibahereza amagarade yabo,
abanyapolitike bayo babe integre muri leta maze amahoro azahinda n'ubundi nubwo ikibazo kizaba kidakemutse kigomba gukemuka ari uko ari impunzi bazabongomani zingana kuri ari ziri muri Tanzania ari ziri muri Kenya ari ziri mu Rwanda izo mpunzi zose zigomba guhabwa agaciro zigasubira muri Congo igihe cyose izafite abaturage bangana kuri hanze y'igihugu ntagira umutekano cyacyura izo mpunzi ushaka amagara yes ndi gusaba Andre komeza noneho muze nta rugera yashyize kuri mute aha kandi aha desactive noneho azakukurikira okay ndashaka no nakomeza murakoze cyane uko biri kose nkeka ko ahangaha turi gusangira ibitekerezo kandi buri muntu afite droit yo ku expressinga ikiri ku mutima we ariko ngiye ku giti cyanjye iriya ntambara ya M23 ntabwo nyishyigikiye na gatoya hari impamvu zifatika ngiye kugaragaza zituma iriya ntambara ntayishyigikira iriya ntambara yatangiye reka wenda mpere kuri CNDP bagiye gusinya amasezerano na leta bigeze aho ntiyashyirwa mu bikorwa ubwo hajya iriya M23 iriya M23 uburyo yagiyeho muri 2013 kugira ngo hajye kubaho gutandukana kwa M23 habamwe ibice bibiri hariya ni abana bacu bahashiriye kandi nk'uko muzungu yabivuze sinzi hari n'undi musore wabivuze wari wambaye sapo ntabwo ndi kwibuka izina rye biriya bintu bituma tugira abanzi benshi haba mu gihugu imbere ndetse n'abaturanyi mu kanya hari urubuga twari turi kuganiraho bamwe bari kuvuga ati M23 hari umuturanyi uturanye na Congo bavuga ngo ntabwo ngo yababereye nyina wabo so bishatse kuvuga ngo hari n'undi wenda wababereye nyina ariko kuri twebwe hariya muri Congo tuzi ko mu baturanyi ntawe mvuze ariko nta bamwe muri bo hari abataragiye batubera imfura kandi kugeza ubu ngubu akaba nari bo bari inyuma y'abariya bana bacu bari gushira hariya wenda ukiraho ngufashe abashaka wiki sabo bo uretse nta reka Andre gukomeza nugira ngo complete ndagira ngo wenda Congo na leta ya Congo nibo bafite responsabilité iri morale niyo open yo guproteja ubusugire n'abaturage ba Congo umuturanyi wenda tuvuge mu president w'ikindi gihugu iyo agiye kurahira yizeza abaturage be gucunga ubusugire bw'igihugu cye n'iterambere ryabo ubwo rero ntabwo ubuzima bw'abanyekongo tuzabukesha mu bihugu by'amahanga jamais du tout komeza wenda africanisme nikomeza abantu bakaguka bagatekereza nk'abanyafurika igihe icyo kintu kitaragerwaho abantu bagomba kugerageza kubaho nk'uko bari ibindi bigaproceeding go ahead urakoze cyane Bodwe kunyunganira nibyo twari tukiri kuvuga ni ukuvuga ngo iriya ntambara muri Congo twafite ababyeyi bacu tukagira barumuna bacu babyara bacu tukagira abashangazi abo bantu bose bororeyeyo batuyeyo bagenda batura hirya no hino nk'uko uriya muvandimwe uri muri Congo yabivuze yuko hari abatuye imahanga abandi bakaba za Gatoyi Tutsi nayo ifite uburenganzira nk'ubw'abandi bose ikibazo gihari ni insécurité iri general ni ukuvuga ngo za Ituri za Bakongo za Kasayi ahantu hose duhora twumva ko ari intambara icyo ni ikibazo rero cya faiblesse y'ubuyobozi bwa Congo naho M23 bari kubutakaza numvise akomoza ko umuyobozi wa M23 ariwe Bertrand Bisimwa ari muri Uganda muri Congo ni ibigaragaza ko no muri M23 hagati yabo muri bo nta association des idées ihari bishatse kuvuga ngo natwe turi hirya no hino hanze y'igihugu abari mu impunzi natwe turi no muri Amerika bwota amasimbi natwe amakuru afatika politike interne ya M23 ntago tuyizi kandi turi abagenerwa bikorwa bayo ni ukuvuga ngo nitwebwe twakagombye kuba on top ibyo kuvuga rero ngo bari kudekarara ku mpunzi zishaka kujya muri Congo ngo zitahuke nta muntu wagiye muri Congo nayo impunzi z'abarundi ziri mu nkambi ya Rusenda ibuvira
zihora zidekarara ngo zishaka gutaha. Impunzi baba 2, 3, 4 bakiyandikisha bakavuga ngo bashaka gutaha bagacyurwa. Ahubwo ibyo twakagombye kuba twebwe twigaho, hari abantu benshi mu nkambi bakeneye gutaha, abari muri Amerika n'abandi bari hirya no hino. Twakagombye kureba umuntu wacu ushaka gutaha akajya muri Kongo, asigare tugasonzoranya buri muntu nawe afite amadolari 50, undi 20 n'iki, asigare tugashakisha uburyo iyi miryango yacu yandagaye hirya no hino hanze y'igihugu igenda igahuzwa n'indi miryango muri Kongo bakaba strong. Ariko nta mpamvu ifatika ituma M23 ikomeza gushoza urugamba hari ibiramama. Biriya ni ibyo gutuma twongera abanzi, ni ibyo gutuma twifungira amayira. Rero intambara irasenya ntabwo yubaka. Jewe irantambara ntabwo nyishyigikiye rwose na hato. Bakabundi ba Obedi bande bose bari mu gisirikari, n'abandi ntasobanukiwe benshi barimo, n'abandi nibasange bagenzi babo mu gisirikari, n'abashoboye politike bayijemo, abashoboye igisirikari bakijemo. Twubaka igihugu, dusugire dusagambe. Abari muri Amerika twubaka ibikorwa remezo hari mu gace duturukamo, natwe twiyubake, ahasigare twiyunge n'abandi bagenzi bacu, igihugu cyacu gitekane. M23 ntago tuyishyigikiye kabisa ku giti cyanyu. Urakoze muze nta rugera, go ahead utanga inama noneho tugane ku musozo. Très bien, nuko basha. Uyu mwana umaze kuvuga avuze neza cyane, ndagira ngo mushimire cyane. Ibyo ubundi ikigomba kuba cyanadushimisha mbere yuko ngira n'icyo mvuga tugana ku musozo. Baudouin wagize neza cyane, kandi wagize neza arasubira ngo imvura iguye nisubira. Reka tujye dukomeza tukore bene ibingibi kuko ni uburyo bukomeye kandi bwiza bwo kubaka ibihugu. Igihugu si ubutaka, igihugu kigirwa n'abantu bakigize n'umuco wabo n'uburyo bo bafite ku mutima wabo icyo gihugu. Ushobora kuba uri ku kwezi, undi ari kuri Mars, nanjye nk'abandi tukubaka u Rwanda kandi cyangwa se Kongo cyangwa ikindi gihugu, tugatanga urugero rw'uko miningi y'igihugu yarahindutse. Ntabwo bike bya bindi byo kuvuga ngo ni territory. Umuco muzima, gukunda igihugu no kuba tayari kugitangira byonyine kiba ari igihugu cyiza cyane. Nagira ngo mbwire bagenzi bacu aho ngaho twabonanye muri uyu mugoroba, hari aho ngiye kugira ngo njye, ariko ndi butegereze ko dusoza kuko ni ngombwa. Iyo umuntu atarabanye n'abandi ntabwo abataba mu nama ngo agire ibyo ajyamo, niyo ari inyungu izo arizo zose urabyihorera. Inyungu za mbere nizo n'iz'igihugu, kandi ubu ngubu ndabyemera ko ari uburyo bwiza cyane bwo kubaka igihugu. Muhizi yagira ashobora kuba yagiye kuryama yananiwe. Sanferien, reka mbivuge azabyumva kameme. I will post them. Sesa hariho abana bavuze amagambo meza nagumye gutega amatwi, nk'uwo mwana wambaye ingofero nawe yavuze neza cyane. Nagira ngo rero mbere ku buryo hariho ukuntu nk'abari abana bari Masisi. Wavuze neza sha kagire. Urakoze cyane n'ubuhera. Turi kumwe cyane, ndagira ngo tuzarusheho kunga ubumwe dukoresheje ibingibi by'uburyo bwa kizungu. Nzabereka ukuntu muzarushaho kubaka umutekano wanyu ndetse n'umutungo wanyu ugatubuka, ari uko mukoresheje amayeri y'uko mwashyira hamwe ingufu bya bindi bita synergy, nk'abanyekongo muri aho ngaho. Ariko ntimwironde, niboneka za fond par exemple, hari ukuntu twabona za fond zo kwinjecta mu mirimo yo gushakisha ukuntu abantu bakubaka ubushobozi bwabo bwo kwitunga aho ngaho muba muri Masisi n'ahandi. Niba tuvuge niba nkawe nanjye turi Masisi, Ingungu cyangwa amahanga, hari uburyo twashakisha imari yo kugira ngo turusheho gufashanya kujya mbere mu buryo bw'ubutunzi, ubuhinzi cyangwa n'ubworozi. Noneho n'abandi turi kumwe batari n'Abanyarwanda, Abahunde n'Abanyanga bari hafi n'Abarega, tukabatoza nabo kuba baba bagenzi bacu ko mudishyitwa Kongole, tukabereka ukuntu nabo bakubaka ubuzima bwabo neza bakajya mbere, tukajya mbere twese hamwe. Apana kuvuga ngo twebwe twikize nk'Abanyarwanda, nta muhutu nta mututsi burya ntibakababeshye. Na M23 buriya
M23 ntabwo twavuze bihagije ariko hari umwana wabikomojeho ntabwo ari abatutsi ne très bien ntabwo ari abatutsi apana ntibazakubeshye ngo M23 n'abatutsi oya nta nubwo ari n'abanyarwanda bonyine na MV na SNDP nta nubwo ari abanyarwanda bonyine buriya Nkunda yakoze igikorwa cyiza cyane cyo kuunga watoto wote wa nchi abatutsi n'abahutu kera bararyanaga hariya kubera cyitwa magrivi cyavutse ari ikintu cya mouvement des agriculteurs de Virunga ariko byageze aho biba ibintu byo guca mu kabiri umubano w'abahutu n'abatutsi nyamara enfin ibyo ngibyo byaba birebire ariko muzajye mubyubaka mu mitima yanyu ko nta muhutu nta mututsi hari umunyekongo ntabwo azagerwaho mu gihe twebwe ubwacu tuvuga ngo turabatutsi turabahutu uzaba umunyekongo utese mu gihe uzatakara inyuma uvuga ngo ugende umuhutu genda umututsi ugasanga cya kirongo cyumiye ku ruhu rw'inka yewe kera oya ni ukubaka ubumwe bw'abana bene Gihanga turi Kongo ntabwo twasabye kuba Kongo abazungu bakaze igihugu cyahoze ari kimwami cyitwa Rwanda rugari u Rwanda runini cyane igice cy'igikongo gutyo sasa nationalité ya ngombwa dusangiye ni nationalité culturelle umuco wabakomaga kuri Gihanga mbere yuko bihinduka nationalité politique ya kikongomani iyo wowe wanze ko iyo uvuze ngo nta muco w'u Rwanda ufite nta nationalité culturelle ya bene Gihanga utayifite kandi ukayiyamura ya indi ya Kongo ufite ngo ikongole nta kizabo bazabonamo zero nta muntu wavuga wakwica wakwiyomora ku babyeyi bamubyara abasekuru ngo ugende mu Kongo ntago ndi umunyarwanda iyo tuzayigira muze tanga inama kuri situation actuelle ya kira kibazo cya M23 na leta hakorwa iki abaturage bitware bate M23 yitwarite leta yitwarite ni ibintu byoroshye M23 mu gihe yumva ko ari rebellion yambuwe uburenganzira bwayo bw'uko Kongo isinya amasezerano yagiranye na rebellion ari CNDP ari M23 byose ni kimwe mu gihe badafite uwo mutekano w'uko bashyize icyizere cyabo muri leta ya Kongo kandi itajya yizerwa amasezerano yose bagiranye nta nimwe Kongo yasinye ni ukuvuga ko les autorités politiques congolaises nibo bica igihugu kurusha n'abarebene aho ngaho tuzabigarukaho n'ubundi ariko tuzakomeza tunabyandike bijye bimenyekana muzajye kuri Twitter yanjye muri kuri Twitter ati ntabigera bodo harako nabaza muzehe gato yego abana bacu rero abo bari Masisi Kongo yo inama ndazigira buri munsi na M23 mbwira bumva batumva bazajye bapfa bagende kuko nta kibabona abana bacu cyane cyane bari Masisi ndifuza ko bamenya neza ko dufite uburyo bwo kuba twabatabara abari hanze hari umwana wabivuze ati reka tujye dukira pooling of resources dufate ndetse n'abashaka gutaha tubacyure kuko bafite barapfuye barashize abari hariya basigaye mu munzi nabuzukuru bagiye hari bafite kwamara imyaka 100 kuko ibihugu by'ubu ngubu ntabwo bifite un sens de moralité publique et même de conscience d'appartenir à une même Afrique igihugu kimwe Afrika burya turi bamwe niba ibihugu byacu bituma abantu bamara imyaka 30 ari impunzi mu Rwanda Bugande Burundi bakaba stateless apatride reka dutangire tubacyure n'ibyo kuko ubundi abari hanze nkamwe abari muri Amerika abana bari Masisi mujye muconnecta nabo mugire synergie ku buryo babashakira namwe ahantu mwakororera inka zanyu nubwo bwose mutahicaye z'amahanga na ngungu muhizi ibyo ngibyo namutegeka kubibakorera ntabwo yakwanga ngibyo bo ndagira mpereza abantu babiri batigeze bavuga nabo batanga inama niba ntabo toza ikiganiro mbashimira umuntu utigeze uvuga nawe yatanga inama kuri situation actuelle Dore umuntu wari wemereye ko yabaza uwo musaza akabazo sinzi ninde nakomeza yavuze muzungu w'umuhanga ibyawe twumve yavuze nk'umusaje ariko hari akabazo gato nubwo yarasa n'ugakomoje hasa n'uwari unsubije nyuma y'uko mbaza ariko mbere y'uko mbaza ariko
icyo nashaka kumaza ni kimwe yavuze ibyo bintu byose yabayemo n'abo yafatanyaga nabo bose kuri uru ruhare ko nawe hari ibyo ari kugaya M23 cyangwa se ibindi akongera akayishima akagaya leta mu by'ukuri nzi ko azi umugani ko nangwa se azi bivugwa ko mu kuri kuriho ko igihugu ntabwo ureba icyo cyakumariye ahubwo ureba icyo wamariye igihugu he mu kuri ndongera biremo abacu urukunyumva musedeho ndakumva cyane ya bo okay wenda twese twaganiye buri muntu afite uko yumva nuko no mu mashuri ntago umuntu abo wa mbere ntago haba mu wa mbere no wa nyuma ariko mu by'ukuri still nabuze ahantu uhagarariye kuri wowe byo kuvuga ngo kandi nabonye kuri umusaza mukuru w'umusaje byo kuvuga ngo iyi ntambara ndayishigikiye cyangwa sinyishigikiye kiretse niba wenda ari uko wenda ntakurikiye cyane yavuze ko atari yagiye yavuze okay no arahibereye ariko uburyo nagiye numva contents ye uburyo ari ku explicit byavugaga wityo mwanya noneho reka wamugana byivugira ko ako kantu nadufasha il part Kandore Okay, bon merci. Yamyutinze ntabwo tumwumva ariko ndashaka abantu bavuze ntabwo nkeneye ko bongera kuvuga. Ntabwo skip muzehe komeza. Uyu muzehe nasoza ntabwo nshaka undi muntu wese wongera kuvuga igihe yigeze avuga. Uceceke utavuze niwe nk'umwanya dukorote. Très bien, reka mbabwire ubundi universellement et toujours ntabwo umuntu mukuru ajya mu kiganiro n'abantu batoya ngo we abe nk'ayanyombya ibyinira ku rukoma hirya no hino. Intambara ku isi yose irashyigikirwa ibaho nta gitabayo nta gitazabaho. Qui veut la paix prépare la guerre ni igifaransa ariko gisemura ururimi rw'ikilatini rwa kera. Civis pacem para bellum. Urashaka intambara, urashaka amahoro, tegura intambara. Ndayishyigikiye ku buryo bwimazeyo. Icyo ndashyigikiye ni intambara zikorwa ku buryo butari bwo. M23 irakora intambara ku buryo butari bwo ubu ngubu. Na kera kose ntabwo bwari bwo. Ntabwo akora intambara ya rebellion udafite abaturage inyuma yawe. Nabo bumva ko bariho barwana urwo rugamba nk'uko inkotanyi zarwanye mu Rwanda. Narangije. Undi muntu utigeze kuvuga namuha umwanya. Pardon? Hari icyo warumaje? Oya, nabazaga undi utaragira icyo avuga. Mu gihe atarakubwira reka abo bana nagira ngo mbabwire ukuntu nabashakira uburyo bajya babona de financement ziva muri caisse za leta yahari Congo et même dans les caisses des partenaires internationaux du Congo muri cadre ya société civile n'ubundi buryo maze bikabafasha kubaka ubuzima bwabo basangiye nk'abahutu n'abatutsi ariko ntibakayita abahutu n'abanyarwanda kuvuga Rwanda icyo cy'ubunyarwanda tuzakiganira ikindi gihe n'ubukongomani reka wenda tugushimire iyo partenariat uzakora noneho tuzakomeza tuganire so niba hari umuntu utagize ikindi avuga umuntu utigeze ufata umwanya yafungura mikoro akavuga ngasoza ikiganiro ndumva ntawe uvuga abandi basubijwe cyangwa babyumviyemo vraiment reka mbashimire mbere yuko usoza ikiganiro umusaza niba ari we tugize intumwa cyangwa se uzatusoreza ubutumwa kubo bugomba kugeraho ubwo ni ubuhe butumwa tumuhaye watunyuramo muri senteze byanaba na byiza wenda tukazagira kandi gahe twongera guhurira kugira ngo tuganire iyo ari ni opinion ubutumwa hatanzwe ibitekerezo byinshi nawe ni umusaza yabyitabiriye azavuga muri make nashaka n'amavideo azayabaha bumve icyo abanyekongo babitekerezaho kuko harimo impande runaka bafite abantu babyumva batanga inama buri wese azivanira mu ibye
so reka mbashimire by'umwihariko abantu bitabiriye inama. Ni ukuri ndanezerewe kuba abantu b'abanyekongo babasha kumva ururimi tuvugamo, bashishikazwa n'ukuza tukaganira ku bibazo bibera iwacu, ari abo banyepolitike badafite ibyo bakora neza, ari abo begura intwaro, bose ni abakongo. Kuba rero bahaguruka tukabireba dutyo nk'aho bitatureba, natwe tuba tubaye abagambanyi b'igihugu cyacu. Ubwo rero mbashimiye ibitekerezo mwatanze, n'abazabyumva tuzakomeza dukora ibiganiro bitekereza uburyo iwacu haba heza kurusha uko hameze, kiri ibintu by'amareconciliation, ziriya ntambara zasenye icyo kintu bise cohesion sociale, zashenye ibikorwa remezo n'ibyari bihari n'ibindi ntibone uko byubakwa. Kongo kugeza ubu ni igihugu gikungahaye ariko gitindahaye nanone bitewe n'ibiriya bibazo bimaze hafi 3 décennies. Urumva rero mu by'ukuri ni ahacu, buri munyekongo wese agira uruhare rwo kubaka igihugu cya Kongo, bongere tukigarurishe, twumve ko turi fiere yo kuba abanyekongo kandi tugira uruhare mu kucyubaka. Just 1 second, please. Okay, Just 1 second. Yes. Nagira ngo mbabwire ugize neza kumpa umunota wo kubabwira ijambo risoza nanjye. Nagira ngo mbamenyeshe ko kugira inama Kongo na M23 nubwo ntabivuze aha ngaha, mfite kuba nanabivuga, turabikora buri munsi. Burya ari Tshisekedi namwe mwajya mugira inama, afite ntuza ya Twitter yitwa Fachi @Fachi13, ndaza kwibandikira. Bo abo muri M23 abo abasoda Makenga sinigeze mvugana nawe, unagiye mvugana nawe ni president wa M23 witwa Bertrand Bisimwa, n'ubu ngubu ndamwandikira iteka ryose nandikiye Tshisekedi mugira inama. Inshyiraho copie pour information à Bertrand comme président de la branche politique il y a M23. La branche armée en principe n'existe pas depuis 2013. Hari n'uwitwa René Abandi niwe ministre des Affaires étrangères wacu M23, nawe tuba turi kumwe buri gihe. Donc ndibuze kuboherereza uburyo mwajya mutambutsa inama igana kuri gouvernement cyangwa M23 ku buryo bwa collectif cyangwa individuel. Tubwire bakaza tugahora no mu kiganiro byadufasha kuko ntitubabona ngo tubabaze. C'est ça. Je vais n'ubungubu iki kiganiro ngomba kukigeza kuri Tshisekedi na parlement, le président du parlement witwa Mboso twariganye. Asante sana. Et accent petit. Merci Mingi. Ndabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ubwo muzatanga ibitekerezo bitandukanye n'uburyo mubona n'ibindi biganiro byazakomeza kugira ngo twibakire igihugu Kongo yongere yubahwe mu ruhando rw'amahanga. Murakoze, Imana ibarinde, bamwe mugire umugoroba mwiza n'abandi byabaye mu gicuku. God bless you. God bless you baby, thanks a lot.